Namwe abari dukurikiye rero bice bigiye bitandukanye mukomeze mugire ibihe byiza cyane kuko gatandatu turazogana kuri byinshi bigiye bitandukanye kuri uyu munsi turaganira ku mupira tuganire ku ikipe do Kigali kuri uyu munsi isabwa ibitego bitatu byose ku busa kugira ngo isezerere ikipe ya Saint-Etienne kuri uyu munsi mu gihe kandi tuza guca mu ikipe ya Rayon cyangwa se Rayon Sport turebe ibyo kugenda bivugwamo muri rusange ni byinshi cyane byose kugira tubigarukaho by'umwihariko tubongere dukomoze ku mutoza w'ikipe ya Rayon Sport wahoze uyitoza bamwita Ivan Jack Miner uyu nguyu rero ni umubirigi uri gukomeza kwishyuza ikipe mu buryo bugiye butandukanye ikipe y'igihugu ya basketball kuri uyu mugoroba yatsinze umukino wayo wa mbere ari nawo wa nyuma kuri uyu munsi rero barafata indege bagaruke mu Rwanda baze kwitegura Afrobasket ihari mu kwezi ikwa munani hano mu Rwagasabo mugiye kandi rero tuzo no kumuza ku mugane w'Uburayi turebe Liverpool na Everton haravugwa miki bimeze gute umutoza ku munsi w'ejo Jurgen Klopp ati Fabinho ntago ahari kuri uyu mugoroba baracyafite ibibazo by'urwayi ariko birashoboka yuko na BK Town umunya Guinea Conakry ashobora kugaragara muri derby iza kuba ku isaha isa moya ni minota 30 n'ibindi byinshi byo bitandukanye imikino ya CAF Confederations Cup yo kwishyura turayigarukaho yose uko yakabaye n'ibindi byinshi bitandukanye ni mukanya gatoya tuzo kugenda rero tubigarukaho kambaye ikaze mwese mu bice bigiye bitandukanye muri rusange mudukurikira reka rero tubanze twumve Neymar Junior de Santos yinguye rero no munya Brazil birumvikana rero ni cyanyo kiza cyane cyo umugabo Neymar Junior de Santos batubwira byinshi byiwe ndetse nuko gahunda zimeze kuri telefone ndaza kwakira ndaza rero kuba ndi kumwe nafatanye kuko batandukanye dusanzwe tubana muri kiganiro cyo kuri uyu munsi harimo Airtel harimo Rwanda Revenue Authority harimo kandi na Makuza Peace Plaza Sofalu hanyuma na Canal Plus nayo turaba rero turi kumwe kuri uyu mugoroba iyo nyine kubwira yuko igufitiye imikino itandukanye yo ku mugabane w'Uburayi ni myinshi cyane birumvikana ibihari hariya ku mugabane w'Uburayi ariko nago birumvikana itubuza kuba twagenda tubabwira rero imikino bafite kugeza ubu ngubu nuko gahunda zimeze hariya muri birumvikana muri Canal Plus ndetse na DSTV Neymar Junior de Santos ese ni muntu ki ese yavukiye ese yageze ku mugabane w'Uburayi ryari byose na mugenzi wacu Cedric Keza niwe wagiye ubikusanya Neymar Junior de Santos yakwihanganira buri kimwe n'imbaraga ze z'imitekerereze niko ahoza ari umuyobozi muri Santos ikipe wakiniye bwa mbere yavuze ngo ntujye uva ku nzozi zawe ese ubwo nibwo butumwa wageza ku bakiri bato bagukurikira Nuko mbitekereza kuko uba ugomba kwizera buri kimwe ndi umuntu udashaka gutakaza umupira ndi umuntu udashaka gutsinda umukino ku bwanjye nta kintu kidashoboka buri kimwe kiba gishoboka nizera buri kimwe nizera Imana kandi ndabizi ko Imana yakorera icyo ari cyo cyose abayizera bose kuva rero nyizera nakora buri kimwe nahatana ngo nsinde umukino usa naho twatsinzwe natsinda igitego ku munota wa nyuma nabasha gukora ikintu benshi batatekerezaga kandi sinjya mva kwizima inama rero nagira abakiri bato bifuza kuzavamo abakinnyi ni ukwizera inzozi zabo nuko bakaziharanira bagakora imyitozo bakabishyiraho umutima ntibaze kwizima bagakora igishoboka cyose ngo bakabye inzozi zabo ibyo ni byo nanjye nakoze Et pourtant, il y a aussi forcément des échecs. Ese ko mperutse gutsindirwa ku mukino wa nyuma wa Champions League muri PSG. Waba waramaze kwakira akababaro byaguteye cyangwa ni ibintu bitazibagirana? Byari bibi gutsindwa umukino wa nyuma w'igikombe noneho by'akarusho muri Champions League biba ari bibi cyane sinabyishimiye na gato narababaye cyane nararize kuko mu by'ukuri nashakaga gutwara kiriya gikombe nyina mu Bufaransa ariko kubw'amahirwe make ntitwabashije kucyegukana gusa dufite andi mahirwe muri uyu mwaka w'imikino kandi tuzagerageza buri kimwe cyose ngo dusubire ku mukino wa nyuma dushaka ikindi gikombe ikipe yacu itari yatwara na rimwe wari umukino ukomeye cyane twatsinzwe twarababaye cyane gusa nyine bibaho ni umupira w'amaguru kandi ni kimwe mu biwugize twatsinzwe n'ikipe ikomeye baraturushije muri uriya mukino ndakeka ko bari babikwiye ariko bibaho mu mukino mas aquele gostinho de vencedor a gente ficou mas faz parte
Muri PSG, ni gute wadusobanurira umubano wawe na Mbappe? Ni nkaho turi abavandimwe, ndi mukuru we nawe ni murumuna wanjye. Duteshanya umutwe cyane, nanjye ndi umuntu ujya umukabukira kenshi mu kibuga, kenshi musaba kwiruka nkamubwira nti kora gutya na gutya, mbese mba nsa n'umusunika mu mugongo, gusa mba nshaka ko akina neza cyane bihebuje. Ni umusore w'akataraboneka, njya mwita Golden Boy, umusore wa zahabu. Agira ishyaka ridasanzwe, ubuhanga bwe nk'umukinnyi w'umupira w'amaguru, simba nshaka no kubivugaho, buri wese arabizi. Gusa no hanze y'ikibuga ni umuntu udasanzwe, azi kubana n'abandi, ahora amwenyura yishimye, atera urwenya, ahuje byinshi nanjye, tuwotse cyane. Sinkeka ko navuga neza ngo ibyahindutse n'ibi, gusa nzi ko hari ikintu cyahindutse. Sinzi niba ari ibyari ku ruhande rwanjye cyangwa ibindi wenda, gusa kuri uyu munsi ndumva meze neza, ndumva naramenyereye pe, ndumva ntuje cyane. Nishimiye cyane buri kimwe cyose hano, ndashaka kuguma muri Paris Saint-Germain, ndizera ko na Kylian azahaguma. Nibyo byifuzo bya buri mufana wese wa Paris, ndatekereza ko ari uko bimeze. Turashaka gushyira Paris Saint-Germain hejuru ku gasongero, ndashaka gukomeza gukora ibyo maze igihe nkorera Paris, ari byo gukina umupira kandi tukishima. Continuar fazendo o que eu venho fazendo pelo Paris, que é jogar futebol, feliz, alegre, que é o mais importante. Naba numvise neza ko ukunda gutesha umutwe abakinnyi mukinana kabatera urwenya. Sou cara muito brincalhão. Ndi umuntu ukunda imikino cyane, nkunda gutesha umutwe abakinnyi dukinana, ndabikora cyane iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye. Ndi wa muntu uhora yishimye cyane, inshuti nziza cyane ya buri wese. Nkunda gukina, guseka, nkabana neza na buri wese. Usa n'umuntu ukunda kujya mu birori, kuryoshya, ese ni ukuri koko? Ariko ibyo ni ibintu bitandukanye. Ese ninde udakunda kuryoshya? Buri wese akunda kwishimisha, agasohokana n'inshuti ze n'umuryango we. Nzi igihe cyo kujyayo, igihe cyo kubikora, nzi n'igihe ntashobora kubikora. Bitandukanye n'ibyo abantu batekereza ngo ko ntarakura, ngo ko ntazi ibyo mba ndi gukora. Uhagaze hariya ushyize umutima wawe 100% ku gukina umupira w'amaguru, njye mu buryo mbitekereza n'uburyo nteyemo, byarangira ushwanyutse kandi byo sinzigera ndeka kubikora. Neymar, c'est aussi un look très... Neymar, witaho cyane ku mubiri wawe ku buryo ugaragara neza, imyenda wambara, imisatsi yawe na tatuaje wishyiraho. Ese yaba ari indi mpamvu uri icyitegererezo ku bakiri bato? Simbizi, kuko sinigeze mbitekerezaho, sinigeze mbikora nk'uwerekana imideli ngo bibe ikintu abandi bakurikiza. Gusa nuko byaje guhinduka. Inyogosho ya lecoq ni kimwe mu bintu bya mbere nakoze, nuko abantu benshi nabo batangira kogosha imisatsi yabo batyo. Imyenda imwe nambara n'abandi batangiye kuyambara, nishimira ko ari ikintu abantu bakunda. Ariko Neymar tuziho gato ni umuntu ugira umutima mwiza. Muri Brazil ufatwa nk'icyitegererezo. Wowe n'ababyeyi bawe mwafunguye ikigo cyitwa Neymar Institute ngo cyakire abana bava ahantu hakennye no muri twa duce wakuriyemo. Ese ninde wazanye iki gitekerezo? Abantu bake cyane nibo bazi neza uwo ndi we. Abo nibo bagize iki gitekerezo, byandikwa mu bitangazamakuru cyangwa ku mbuga nkoranyambaga. Icyo gitekerezo ubundi twakigize ubwo nari muto. Twagize igitekerezo cyo kuzubaka iki kigo hamwe n'umuryango wanjye. Igitekerezo cya data afatanyije na mama nibo batangiye gusobanura uko iki kigo kizaba kimeze. Nuko ntangira kumva neza icyo byazaba bisobanuye kuri twe. Mu by'ukuri uyu munsi ni buri kimwe cyose twarotaga, ndakeka ko kinarenze uko twakirotaga. Nashakaga kuzajya mba mpari kenshi cyane, ariko ntibyashoboka kubera urutonde rw'imikino ikipe yacu iba ifite no kuba mba kure cyane. Gusa ni ikintu cyari inzozi z'umuryango wacu kandi twashoboye kukigeraho. Era um sonho da nossa família que a gente conseguiu conquistar. São 3.000 crianças, mais ou menos, se não me engano. Hari abana basaga 3,000 gutyo, ariko bose hamwe ubariyemo n'abava mu miryango ya kure barenga 10,000.
twishimiye cyane ko tubasha kubafasha. Ikintu cya mbere usabwa gukora ngo uze muri iki kigo ni uko abanyeshuri bawe baba bagomba kujya ku ishuri kandi ntibasibe, kuko iki kigo kiza kiyongera ku ishuri risanzwe. Tubafasha buri kimwe, imirimo y'imbaraga, kwiga igifaransa, icyesipanyol, icyongereza, ibijyanye na robotics, gukina volleyball, umukino wo koga na karate. Nini ibintu bifasha guteza imbere umwana uwo ari we wese. Iyo ukora ibi byose ugafata n'andi masomo mu zindi ndimi, nkeka ko biba ari byiza cyane. Volley, tem natação, tem karate, então são coisas que acho que ajuda, né, a desenvolver, né, qualquer tipo de criança, você fazendo essas atividades, tendo aula extras, né, de outras línguas também, acho que é muito bom. Là-bas, on dit que le héros. Mu rugo kwivuka hari bamwe bavuga kuri intwari itibagirwa aho yavuye. Ese uterwa ishema nabyo? Nibyo ishema ridasanzwe cyane kuri njye kuba mfatwa gutyo, kuko byo sinigeze nibagirwa aho nkomoka, sinigeze nibagirwa biriya byose nigiye mu gace nakuriyemo cyangwa mu gace ka notika ya gatatu. Mu duce twanyigishije ibintu byinshi bibera ku muhanda. Ndabishimira cyane no kuba nshobora kubitura iki kigo cyanjye muri ubu buryo. Ni ikintu ntabonera igiciro ku bwanjye, ni ikintu gihebuje cyane pe. Nicyo gitego cyiza naba naratsinze mu buzima, kandi nishimiye cyane kuba mbasha gufasha abandi. É algo que não tem preço para mim, é uma coisa muito grande mesmo. É o meu melhor gol que eu já podia ter feito e eu fico muito, muito feliz de poder ajudar. Neymar yakwihanganira buri kimwe, ni imbaraga ze z'imitekerereze, ni ko ahoze ari umuyobozi muri. Aha bamwita rero Neymar Junior de Santos, niwe rero twumvaga muri rusange na mugenzi wacu Keza Cedric muri rusange. Yajya natubwira rero umwe mu byaranze uyu mugabo, uburyo yageze mu Faransa, uburyo yakiriwe hariya mu gihugu cy'ubu Faransa n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Tubaye ikaze mwese mudukurikira rero mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu. Badukurikira ku channel yacu ya YouTube, nizere ko mumeze neza cyane kandi mukomeje kugenda mwugubwa neza cyane na gahunda za Radio Dis. Ngende akseroraho ndi kumwe kandi na Sam Karenzi. Waramutse neza? Waramutse Axel. Wa gatandatu mwiza? Eh, twese mumeze neza cyane mu ishati nziza y'amabara ngaya. Amabara atatu. Nanga ari menshi. Ntuyobye abantu. Nanga na atatu, atatu ariko ni menshi. Atatu ntabwo ari menshi. Atatu ntabwo ari menshi, ni umupira wambaye harimo atatu. Nyatari. Aha, nizere ko rero mumeze neza cyane. Neza cyane. Ubwo mu buryo birumvikana ugiye gutandukanye, ubwo abatwumvira nyine hanze y'u Rwanda mu bice bigiye bitandukanye, nizere ko bakomeje kugenda bagubwa neza cyane. Abatwumvira muri Leta za Amerika nabo baba baritayari barayijoro, tubabwira ngo komeze mu ryorwe cyane n'urukiko. Abatukurikiye live kuri TV 10 namwe nizere ko mumeze neza cyane. Ibihe byiza cyane ku muntu bita Emile, murambwira ngo aradukurikiye ahantu bita Ibukavu. Ibukavu ngo aradukurikiye neza cyane. Emile aho ngaho nizere ko mumeze neza cyane. Umuntu bita Regis Uize ya Regis ya François, nizere ko nawe umeze neza cyane. Uyu nguyu akaba rero yibera za burera hariya Ibutaro, ni wa Mutarama Karenze uri hariya ku bitaro. Ibutaro hariya, nizere ko ameze neza cyane. Yari garagaje kuri Saint Valentin, akomere cyane kuri Saint Valentin ngo yari garagaje cyane. Amakuru yangezeho n'ubwanze kumbwira yuko yambwiye ko yigaragaje. Turamushuje cyane ubwo abantu bari muri sale bose, nizere ko bameze neza cyane. Ndabona ari benshi, ndabona ari benshi. Tubaye ikaze bose abamaze kugera muri sale. Tubabwire ko kuri uyu munsi dufite inkuru nyinshi cyane zigiye zitandukanye. Dufite inkuru nyinshi mu by'ukuri tutakwiye gucikwa kuri uyu munsi. Ice Kigali ngo yakaniye sale ziba ari nyinshi samedi. Hari abari kuri televiziyo, kuri TV 10 badukurikiye live kuri televiziyo, tubasuhuze cyane. Ku wa gatandatu biba ari umwihariko kuko abatureba ku mashusho ntabwo baturebera kuri YouTube gusa, bashobora kutubona no kuri TV 10. Tubasuhuze cyane rero. Dusuhuze n'abandi bose badukurikiye kuri FM ku mirongo yacu yose uko ari 99.0, 93.6, ndetse na 87.6 imfura
mu mirongo ya Radio 10 abari kuri TuneIn abari kuri Facebook hose turiho reka tubasuhuze cyane reka tubasuhuze dufite amakuru menshi dufite za operasiyo hano turaza ku bivemo zingo mu kanya gato dusuhuza abari Monastère ngo baradukurikiye cyane igihugu ya basketball ku munsi w'ejo yakinaga umukino wayo wa nyuma mwitsinda ndabona umuntu ambwira ati turabakurikiriza cyane tuvuze cyane Pekembe hariya muri Monastère mu gihugu cya Tunisia hanyuma rero tuzaguhera ariko tutarajyaho gato ku ikipe y'igihugu ya basketball ku munsi w'ejo yakinaga umukino wayo wa nyuma akarenze umugabo bita Carlo Ancelotti yishongoye cyane ati nyuma y'imyaka myinshi ikipe Everton idashobora gutsindira Liverpool Anfield uyu munsi birashoboka ko dushobora natwe kwakura amanota nyuma y'uko andi makipe yagiye yigaragaza ko bishoboka kwatsinda Liverpool muri kino gihe nabonye na abantu benshi ba predictinga ko Everton iri butsindire Liverpool mu rugo ngira ngo barabishingira ku ntsinzwe eshatu zikurikirana Liverpool ikoze mu rugo mu mikino itatu iheruka ni meforme igaragara muri champion nubwo muri champions league bitwaye neza bagatsindira Leipzig wabo ariko amahirwe menshi barayahaye Everton yo nubwo ari derby akenshi bigora cyane Everton ariko bijyanye na forme nyine ikipe ya Liverpool irimo me forme irimo nizongera ngo abantu bashingira ariko Liverpool ni ikipe ifite umutoza ukomeye ushobora guhindura ibintu ku buryo abantu batatekerezaga nibaza ko ikipe ya Everton ishatse yagenda gake ishatse yagenda gake afite ubushobozi bwo kubatsinda hanyuma yaragaruye na Biketa ukigaho n'itangazamakuru bavuze ati ntago ari neza cyane ariko birashoboka ko aza kuba ari muri 18 bo ku mukino utaramera neza cyane ni Fabinho Tavares nawe ntago ahari agara ariko avuza ko wenda nishoka mu cyumweru gitaha cyangwa se ubwo bazabakira Leipzig agomba kuba yagarutse n'uwo bita Diogo Jota nibyo ngibyo kuri Liverpool rero iza kuba yakira sama n'igice ikipe ya Everton hariya muri Marseille derby mu gihugu cy'Ubwongereza hanyuma karenzi reka nawe twinjire ku ikipe y'igihugu ya basketball ku munsi w'ejo yatsinze ekipe ya Sudan twavuga yuko mu byukuri yayirushaga urabye uburyo abahungu bakinaga kuri uyu mugoroba byagaragaye ko umutoza Mwinuka yaragerageje guhindura ku mukino wa Nigeria ariko kuri match ya Sudan yavuze ati mu byukuri nta mpamvu yo kubiriza abanyarwanda ndeka wenda nashake winimwe mu mikino irindwi niba atari itandatu yaramaze adatsinda nibyo ni itandatu mu mikino irindwi yaramaze adatsinda kuko hari itatu ya hano hari ibiri ya gishuti hari n'indi ibiri ubwo ni irindwi y'irushanwa yaje rero gutsinda ikipe ya Sudan yepfo ku kinyuranyo cy'amanota makeya ariko rero azagaragaza mu by'ukuri yuko afazari burya kujya mu rushanwa ugataha udatsinze riba ari ikosa rikomeye nubwo byasabye kujya mu munyongera batsinze nahoze numva Sudani nahoze mbona ngira ngo ni comment bakoraga kuri post ya y'umubyeyi wa mama wa Axel Mpoyo yishimira intsinzi bambwira bati nta kintu afite cyo kwishimira kuko twebwe twari twaramaze kwikarifiya ntabwo ari umukino twari twakaniye cyane uko byagenda kose ariko twatsinze ya nibyo 32 kuri 58 kinyuranyo cy'amanota ane ntago ari makeya muri basket wenda bitewe n'uburyo ikipe yitwaraga muri ino minsi ukabona yuko mu by'ukuri nta gihugu kitagize kare uziko namenya amakuru ya ndege yabatwaye n'ubira cyaparitse barajimo kiracyari mike siko buriya nabonye kuri raporo batanze muri FIBA imyaka 25 ati imyaka 25 kapiteni rwose kwayiriye kweri taifa wenda aramuzi erega bareba ntago baba bakiri mu by'ukuri abakinnyi ba iyo batangiye kujya gukora muri banki yabyaye yarabyibushye
ya bigoye ko umusaruro wapi niba muna navuze ko bagate bakinye basaza uri muri fed out phase iyo tangiye kujya muri bank nuko bakinye nka ntandwe mu ngo waruzi gushuta cyane Lionel aho agiriye muri beka niho waboneye ko urwego rwahise rutangira gusubira hasi ahita nubundi asa nujya muri retirement n'aba bashyaka rero basa naho batangiye ku fading out no kumwita kapiteni w'ikipe y'igihugu oya nibyo nangiye kuvuga bwana mugwiza dushakira kapiteni cyangwa umutoza dushakira kapiteni w'ikipe y'igihugu kuko kapiteni w'ikipe y'igihugu ni umuntu ugira uruhare mu atayifu aramutse neza uvuga ni kapiteni w'igihugu ni umuntu ugira uruhare mu byo kuri mu gufasha ikipe mu gukora mu kwitanga mu guha ntabwo ari kapiteni ngo wicare benshi cyangwa se ugaragaze umusaruro w'umwezi w'indo ebyiri agaragaje ikintu y'ikigali yarari kuri benshi n'ubari kuri benshi ubwo urumva ko imyaka yewe 25 wenda uramuzi cyane afite 25 niyo batanze 25 kandi afite Shaka Olivier karangiye kare none se ko mba mbona ntashamura mu kibuga bimeze bite ariko abamuzi neza ati 33 ye arayifite ariko ku myaka 33 ngiye numva basket none se keri gasana yemera 37 ariko arakina 33 ubu kiri mutoya sinzi impamvu ariko Shaka Olivier wa mugari yo twaza tuvuga niba bashaka kubaka basket umusina y'amaboko yo si imyaka yo kudakina LeBron James afite ingahe LeBron ariko ni igisamagwe aba ari tayari rero kuri basket yacu wa mugani cyo tukarenza arimo komoza taifa kubera ko nta mafaranga arimo nawe ikipe ariko ariko se nka Shaka Olivier ashobora kubwira Reg bakamukora no kuri iyo Reg ikamuhemba yonyine nimba koko akeneye gukina kuko uyu murebye yarabyibushye nta myitozo ari hasi kandi zindo ebyiri tubonye yabi yabereye hano n'iriya ya Monastir ha kapiteni ikipe y'igihugu ntacyo dufashije niyo mpamvu rero njye nisabira undi kapiteni Afazari Bayekeni Gasana wabonye shozwa byose n'umukiza umwana muti diferanse yakoze nimugoroba shobozwa yarari hejuru niwatsinze Sudani wenyine iyo bamureka akajya muri Amerika ko aribyo Yves yavugaga hari umukinnyi ukomeye ari ku ruhe rwego niyo watsinze Sudani yonyine taifa reka reka wenyine byagenze bitewe n'abagenzi bacu yarangiye baramuterura Sudani kinde sevye na Kenya yemeye de sevoir ariko ndaza kukubwira ibyaye amakipe yose afite tike na Sudani ifite tike yari zose kare eshatu ubundi muri iri tsinda ari kugenda amakipe atatu ariko tuzana tu kugira amahirwe yuko ariko tuzakira twakiriye kalifikasiyo tayari tuba turayifite tayari ubu ni ukuvuga ngo Sudani na Nigeria na Mali yari imyitozo rwari uruca abana yari imyitozo ariko niyo mpamvu ugiye navugaga abakinnyi bacu baba mugari kuko bazi ko gahunda ihari bari kugaragaza amashagaga ariko kapiteni Olivier Shaka yakoze majyapo Brassari bayimwake arakina se kapiteni udakina iriya Brassari yuko chini vraiment yuko chini wa mutara musebiti mugabe Mugabe Aristide ajyamo gakina se cyangwa nta mwanya wa bamuhamagaye bazamuhamagaye se Mugabe kandi narumvishe se mumwavugaga ngo baramukwaye ntabwo yazi ariko baramuhamagaye ntabwo bazamuhamagaye icyo gihuha cyari cyavuye ngo Mugabe Aristide bacatse kumutwara muri staff niba yarabuze uruhushya kugenda muri staff ugenda ntabwo yajya kureba agira inama abe nka player coach ariko urumva ariko agomba kugaruka agasona Brassari ibese yakinye ibe yakinye wana ko ataramera neza umugongo uracyari ikibazo karenze ejo yakinye neza macho ayirebye ibe yarameze ati wowe n'umubwira wowe ariko arawaya waya araho ngaho ntabwo ibe yagenderaho ibe yakinye tuvuge umukinnyi yishe n'umuntu kare umukinnyi wakinye match anta shobozwa waramutse neza macho ayibonye basket ikibe nayirebye shobozwa byose n'umukiza w'iriso ariko nabivuze ko yahitse ikipe wenyine ariko ibe nambabarire cyane reka wenda azakora ibitangaza mu kwa mwanya anta se ibe yamubonye ati ni muzima muzima na warafashe aragerageza umuntu muri uvuye mu Bwongereza arasayidi agomba kugaragaza difference avuye mu Bwongereza harya ni havuye kandi ahantu ushaka kubabona abanga bashaka kubabona muri afro nyayo nyirize ibi by'imyitozo babivemo hano no kubeshya reka tugaruke mu kanya gato tubikomerezaho
kanyiga nduruzi nkuyo Gurayibana kwinyange yazaritse kumasonga bazimani kazihunguri manga Gwene gaziri mimboneza mihigi ya masimi kumugongi kitkinda tirgwa wahiz Ingoro y'amateka y'urugamba rwo guhagarika jenoside ikaba yarubatswe ahangaha kubera ko hacumbikiye abanyapolitike ba RPF inkotanyi ndetse n'abasirikare 600 ubwo biteguraga gushyira mu bikorwa amasezerano ya Arusha Sam Karenze twaganaga ku kipe cy'igihugu ya basketball igomba gufata indege ku isaha y'isamoya hashi sambere igaruka mu rwagasa utayifatwa tubigaruka udahari burya ya ndege batwaye yagumye iparitsare ya muri Tunisia yarazimye gumari irongera yake ibagaruye izanya abanyatunisia oya amavubi ya ndege batwaye n'uzo basket eh basket irahita igaruka yahise kuva wahagera indege yarazimye irakamukanya gatugiye kugaruka urumva ko rero n'umukino numvuga izina Olivier twiganye kabwayi kandi aranduta je mfite 30 nanjye imyaka 25 afite 30 kandi Olivier aramuruta ja 25 rero ubwo nibiri nibiri oya imyaka muri basket FA iza bigarukaho nta kibazo ariko kora ugaragaza ubushake nka captain Urumva n'undi kugutwara ubwo twaye umwanya w'umwana muzeka bange hari na wari hariya umuntu bita Kamika Bange Taifa Amene de Savoir vraiment umuntu bita atageze umuntu Kamika Bange ko nabonya kuze imyaka Kamika Bange yabaye umushesha kangoye sinkubiye yero je ne muntu avuze ngo basket bayakira bange niyo murebya parance gutya mu gihura karenzi uhitubona ko yarakuze amaze ni mukuru Kamika Bange kandi uri mu kino wa basket no mu mukino z'imbaraga cyane Cyangwa se gume muri club ariko muri national dizize ngo atanga umwanya uziko mu mikino isaba imbaraga buriya basket iza kwisonga buriya iri mu mikino isaba imbaraga kuko na madiwere buri segonda bari amadiwere bivuze ngo udafite imbaraga z'umubiri niyo waba ufite technique zingana gute biragoye so kuri Kamika Bange rero yurebye Karenzi sinzi niba nta basimbura be bahari ariko yurebye ubona imbaraga ze ntabwo imbaraga za Kamika Bange zigikemeye akenshi na aba pivot barahari zimbigaruka aba pivot barahari ariko ngo na experience ngo baragira ngo iki niki cyarabana ariko hari abana hano bato taifa bazi basket kandi bakwiye guhabwa amahirwe bagakina none se ni gute mugabe Aristide ashobora kuva muri equipe y'igihugu Kamika Bange akagumama Aristide ntiyasezeye se wende umwanya si umwe ntabwo yasezeye se bamwamukanye kubera ngo ni captain ngo yavugiye bagenzi be cyagiye harekera amagafaranga Aristide baramwirimina bisanzwe uri kubyumva tayi ariko nuza kureba kandi muri crebe yarakina neza nuko bazakina no kuri poste reba imyaka muri crebe ye biba bimeze bite ibikombe arakina abanza muri patriot ni mubi cyane captain none se reka nkubaze ikibazo enure mwinuka kuko tamuhamagaye kae imbere yarwo flash nkana kubwiye kari flash bahamagaye none se ubuyobozi bahamagara mwinuka nta nabushoza tugabugara bafata ibyemezo wenda mwinuka muzana bitatu hamagara bano none se reka nkubaze umutoza utashobora kwihamagarira bamaze iki ariko ari ibihano bya discipline bambwira bati mubuhamagara uyu ntiyemewe ariko iyo discipline yakaba yaravuzwe bakavuga bati mugabe ari mu bihano niko byitwa indiscipline hari ikindi kintu cyatuma umukinnyi adahamagarwa kandi aho ko numva hari neza abimene
aho ko numva hari mi equipe nationale ko ntaho nzira kuko nuriya mu biko twabatunze ba bad boy ariko still bagahamagara nuriya mu ako no gwe bad boy nuriya mwana wavuye muri Canada umumeneri urabona ko nshobozwa arananirwa ya musimbura ukabona ne bari ku rwego rumwe no kuvuga ngo Aristide yarakenewe uhese umwana ari witwa Nore ariko nawe yarandeseje cyane ariko Nore se mwavuga ngo yaje naho yaribere mu biro kandakora no mwito oya ni waje nyuma kayenza avuga ati haje umuntu bita Nore ngo mubi cyane umwitozo yarameze neza cyane niba mwonye umwitozo ariko naratunguye muri iki gihe ati umwitozo abacyane yarandeseje bikomeye umyitoze rega ubona umuntu ari macacari kuko nta wubu mwataka ikipe y'igihugu rero ihamagarwa na vice perezida uri ushinzwe tekinike niwe wihamagara yurishe marishare none se umutoza ubwo amaze iki ndavuga ni flash ibyo rero ntabwo bibaho ubundi umutoza kuko ndibuka ko Eve yatubwiye ati umuntu bita Mwinuka ni umutoza mwiza zimenyereye ikipe nk'umutoza nk'onka Mwinuka we kubera ishema rye no kuvuga ati njye bakinnye ndabazi abagomba kumureka kihamagarira wese ubwo wasaba kaguhamagara ukaba uri umutoza cyangwa uri mawunyesho hari umuntu muri basket twaganiriye aravuga ngo uburyo mujya mucisha itoroshi mu yindi mikino muzacishe muri basket itoroshi kandi tujye mu burigihe muzarebe kubijyanye no guhamagara ikipe y'igihugu muzarebe uburyo abakinnyi bafatwe bari muri camp y'ikipe y'igihugu amavubi agahaciro bahabwa gatandukanye cyane nibyo batanga Taifa ni byo se buri ya bwo bikomeye cyane uwo bita sana for fair attention namukubwiye bazakarenze nta nubwo yambaye harimo ibintu byinshi cyane nubwo yambaye yagiye kwitemera ku mucanga hariya nibyo hari bimwe na bimwe karenzi tugaruka mu sekunda ariko noza kureba nabo bamutaramundi turamutse tuvuze ngo tubyinjiremo twasangamo amadeshe menshi cyane ikibazo rero ni kimwe ikibazo ni kimwe kandi ntimunanyobye twabonye abatoza b'abazungu ejo bundi wa wundi birukanye wa wundi ngo wakubitaga ibintu byitwa intuzi imiga ngo yabaga arimo bicyane sayoze wabonaga yiriye yera zamba kumusosi yabaga mu mutwe nawe baramubwiye ati ntuhamagara kuko abatoza bose baje hano wijya kumbwira none se barahagira bakababwira bati ikipe wo ntuyizireka tuguhamagarire baragwa flash baragwa flash satayi ukabyemera urumva niko no muri ekipe y'igihugu amavubi byabagaho nuzi ko bahamagariraga abatoza kandi bakabyemera reka nkubwire nk'ikintu kimwe nk'uyu mutoza wantuza wa patriot uno muzungu nabonye yararimo yandika muri yantuza yabereye inahanga yararimo yandika inota ku inota umuntu ku muntu iki byose agenda bishyira ku murongo tugende tubazanya neza uriye wamuha ikipe urugero iyo bayimuha ngo yitoze bari kumubwira ngo enda flash kandi arirebeye imikino fata urugero rwa hafi tayi kubwa impamvu z'amaco yinda oya nta harabatoza we arandika aranota bisanzwe yagiye kuri match cyangwa yagiye mu myitozo akandika abakinnyi runaka hanyuma mbere yuko ayanonsa akayishyira hanze akayitangaza amakuru hari ahantu agomba kubanza kuyerekana aho yerekanye rero nibo bavuga ngo uyu turamwemerera ntitumwe mwagenda n'abatekinisiye arabatekinisiye bayitoreza uwo muvuze ninde yize gutoza ntibayimuhaye ijyane noneho reka ikibazo niba umuntu akubwiye ngo ndagupangira wowe ukavuga uti ngende umutoza wabyigiye aba bakinnyi n'uyu barashoboye hanyuma bakakubwira ngo oya ngo jyaniye uri umutoza muzima ku kazi urakanga ni bwa budasa n'ibindi bihora bafana mushumba ntabwo wamubwira ngo ukora ikingiki ukora ikingiki ari yize afite amahugurwa n'umutoza afite ibyo yakoze ntabwo rero wazimubwira ngo umuyobya ngo shyiramo ngo jyane yinde kuyujyane nese twavuze abataramu babiri badafite imyitozo umwaka wasanze bicaye hano ariko se bigeze banambara baragiye kandi baragiye kubera gahunda y'iki gahunda ya gutya bibereye ku mucanga munasera bayimara ry'amafi aho niho tinyira rero ni bwa budasa bwa anta bavuga harimo ibibazo harimo ariko se muri football umupira w'amaguru tuvuga se uyu nguko cyagiye nguko cyasigaye tayi usibye PR wenda na makipe makeye niyo makipe umutoza afite uburenganzira bwo gupanga listi 100% cyangwa kumenya ngo ndurize indege abanaba ariko izindi hafi ya yose mbere yuko bayishyira mu itangazamakuru hari aho babanza kuyishyira bakayifungura mu mupira w'amaguru se ndi kukubwira usibye PR adira afata uburenganzira bwose tutari 100% n'ahandi hatandukanye warambwira ngo umutoza uziko muri gicumbi ejo bundi bakina na za Rayon Sport na zake lisiti yagombaga kubanza kunyuzwa hirya babikorera bagacishamo amaso ariko nyine ni izo kipe none se ubu nka Rayon Sport wayishungura ifite abatoza umutoza w'umuntu
kuri minayete byarabaye baramushungu amenayete afite kicwa nyine byarabaye hari gihe nageze bakaje mu challenge muri Rayon Sports byarabaye kuko hari gihe nose ibuka match ya Rayon Sports na Rivers kuri Stade National Amahoro ntabwo wabonye bagacinya n'amabubu na ba Martin abandi bose batraversa mu kibuga gati muri half time bagiye vestiaire bagiye gutanga inama se bari bagiye gukora iki Masudi bagezeho baramubwira bati A B C D Masudi aravuga ati ntabwo bishoboka. So numango rero ni ibintu bibaho cyane rimwe na rimwe abatoza n'amakosa ndemeranwa nawe kuberako abatoza bacu baba bashaka akazi taifa ibe basket ibe vore n'andi yatandukanye aremera kanga kwiteranyaga gukora iby'umuyobozi yifuza. Ashaka kugira ngo naganiye n'umwe mu batoza wanyuze muri police arambwira ati ngiyewe hari umwana bantsindagiye gushyira mu kibuga mushyiramo ndatsindwa ariko kuberako numva nkashaka. Yeah nawe ashaka numukinyi numuzamu bitaga ngo ni Hirari ni bari Hirari yaragiye. Ya nibyo byo gusa ngiye ubutumwa mpamugwiza. Biba cyane. Ushakire kapiteni mukuru ufati kukina. Uyobora bagenzi biwe. Ntabwo tushaka kapiteni ucira kuri. None se kapiteni murayihandi. Aristide ntawe uhari. Keni gasana ari yagomba kuyambara. Keni gasana kuri muha biragoye kuko buri ari arabyinavamo. Oya. Ni wayiha ibi. Ni wayiha Axel Mpoyo. Mpoyo. Barahari bashobozwa shobozwa cyari mutoyo shobozwa ntago ayo mutoyo gute shobozwa ni muto afata ibyemezo yego mu kibuga rekara cyari ari ga sana imyaka 17 shobozwa ntago amako ya bari abataramo shobozwa cyari uruhinga uyu bukeni ni we uyimerita mu bahari keni gasana taifa ubwo butumwa bwo agenda namwemera bumere mugwiza neza ndanamwemera ko dushaka kapiteni ukina uyobora bageze mu kibuga ariko rewa mugani president ni yishiremo ni yishire hagati buri ari giye bavuga ngo hari ibintu binanirana ariko mwenye uyahigereye akabikemura nibyo no kuvuga ngo nta na rimwe niba vice president ashobora gufata icyemezo ndetse gishobora no kugira ingaruka wenda no kuri president n'umusaruro w'ikipe muri rusange icyo giye bakwicara bakabireba nge ndabona bakwicara bagakora inama icyambere cyihutirwa ntago ari kuvuga ngo ndamuvugira ariko niba kugeza umugabe Aristide atashobora kubura mu ikipe ifite n'ibikombe ntabanzamo afite bine he kapiteni none se barakubwira none aho ngaho ukambwira ngo muri ekipe national ngo nta urimo ugahamagara abantu bari aho ngo batana uhamya icyo ni ikibazo kiba gihari babanze bicere banze barebe ati SK ni iki gisa uvande mu yisabira Steve cyangwa Gaston afazari nasoza ko nabona wonye Steve ariko na Steve ni okay. Steve ariko ni okay. Onamaze me ni okay. Ariko ya gahunda twavuze ubushize yo muri football y'abakinyi bagarutse bameze batya bandi twambitse amajipo. Tubasiga na za rouge. Kuri gahunda yari ya mutaramu ni gutya. Nanuke. Nanuke kabisa. Ni yishire najye mu mwito. Ibyo reka tugeze tu. Umukinyi wa basket abagomba kuba yumye. Ijana ku ijana. Amubonye uwo bita Mirafa. Mirafa muri ni kamugi cyane yabwiye abantu ko yari kapiteni wa ekipe Rayon Sports ni kamugi cyane n'umunyamugi cyane uzana ko yasinyishije kapiteni wa Rayon umupeti w'umunyamugi cyane w'i Rubavu Taifa izo kope zibaho nyine Taifa burya yiri umutara mugera ariko ngo yabanje gukora test muri Napsa biranga hanyuma sinya muri Zanako yari ari kumwe n'umuntu bita Christophe Katongo wa undi wari kapiteni wa wa nasionale batwara igikombe cya Afrika 2015-2016 batsinda Cote d'Ivoire kuri penalty bari kumwe ari umufasha umunsi kundi ubwo birumvikana ko harimo kopi ikomeye cyane byibura niwe wamufashe kubona ikipe yamufashaga nuva ngo niba Mirafa yabonye ibihumbi nka 30 by'amadolari cyangwa se 20 ashobora gucyura nk'umunani cyangwa 10 nayo ayandi ese nta kontara yaragishitanye na Rayon Sports kuri Rayon Sports barafitanye kontra izarangira n'ubundi mu kwezi kwa karindwi kimwe n'abandi bose none baramurerezinga hari icyo Rayon Sports iri buze guhabwa gito cyane hari icyo Rayon Sports iri guhabwa kubera amezi asigaye nano ari kurundi rwanda cyane cyane ko championnat arimo n'umushinga usanga nawe yabishyuzaga na Rocritema Mirafa nawe ntabwo Rocritema abaye muhaye kuko umuntu wahaye Rocritema ni Iranzi na Rugwiro nabo bonyine kandi nayo iranze nayo bamuhitema kubera ibibazo zari nusu nusu kubera ibibazo nawe ntago bayemuha yose baramuhaye kubera ibibazo mbere barabaje mu kubitamino 800 nyuma yaho nibwo bagiye bamuhandi polepole iranze yahuye n'ikibazo gikomeye tayi mu muryango we tutakwirirwa tuvuga hano mu nzu ye mbega mu nzu ye muri iyo area yo mu nzu ye kabisa ahura na shida biba ngombwa kuba ngombwa hazamo n'ibintu byo kujya inyuma y'ibikingi bamwe kugira ngo iranze rero abavaneyo byasabye ko abavuga ati nyaboneka mu ntabare
kumutabara rero cyabaye nuko bamubwiye bati kugira ngo tugutabare turakongera kontra buri iranza afite imyaka 3 muri Rayon Sport buri yasinye ndi wa gatatu nyuma abantu batabizi mwibanga bamushyize iyo kondisiyo kugira ngo bamuhe amafaranga kimwe no yugahungwa muri police nabo byamubaye buri agaza ugahunga afite imyaka 3 muri police nawe kwa kuno ugenda ushaka amafaranga kubera ikibazo runaka bagahita bagukiraho kondisiyo runaka so kuri iranza byarabaye akimura ikibazo yarafite mu muryango w'igikomeye birakemuka ariko ubwo tayifasha kuba wenda wa mugani wawe kuko nta dokimazi yari zubihamya ko yayihawe yose birashoboka ko yahawe make akemura ibyo bibazo ariko rugwiro we yahawe cyagiye nyine yari muri yankubiri urumva cyo vigiye kumutwara n'ibindi n'ibindi aha turaza mwe mwamenye ko coach Kasambungo yatsinze Leopard eh kipe hoza tose bibiri kuri kimwe banda mu gihugu cy'a Kenya iyo Leopards imeze nka mukura atsinze Patrick Osen imeze nka mukura imeze nka Kiyovu Sport ni ya makipe ebana afite abafana ariko arwana n'amateka kse kuzuma byanze byaranze pe yo na coach akasa kabisa felicitation hariya muri Kenya umva ko buryo gutsinda ikipe wavuyemo kandi buryo wavuyemo ibazo by'ubushobozi iki n'iki akaza kwisura afite banda urumva ko ari gukora akazi neza cyane hari mu gihugu cya Kenya coacha Kasambungo Andre hanyuma ni mugoroba nibwo rero imyanzuro y'inama ministri Taifa na Karenzi yateranaga ni mugoroba hanyuma kubirebana na sport abantu badusabye biravuga biti ibikorwa bya sport y'umuntu ku giti cye izikorerwa hanze abantu bategeranye biremewe amabwiriza arambuye kuri ingingo azatangwa na ministere ya sport bayinagiye umupira ubwo n'ama federasiyo tayari hari nimugoroba n'inama rero yari yobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame yavuye mu myanzuro myinshi itandukanye iyo ngiyo rero niyo twe itureba kuri sport kuvuga ko Jim Tonike zo hanze ahantu hanini abantu bategeranye ziremewe ubwo coach Kachale araza kuzitangira ibindi byose onda champion agoroka kwazo umpira w'amaguru basketball volleyball biraza kureba ministeri ya sport cyane ngira ngo twanabigarutse cyumweru gishize akseri nibwo habaye inama yahuje minisport ndetse n'amafederasi atandukanye harimo niyo umupira w'amaguru hari ibyo bagiye bemera hari ibyo bemeye bazakira mu bikorwa bijyanye no gukumira ndetse no kwirinda covid mu gihe baramuka baha uburenganzira bwo gusubira mu kibuga ariko kimwe mu bintu abantu bamenya hari cabinet ariko hari urundi rwego cabinet yashyizeho bita ngo ni task force yo kurwanya covid 19 yashyizweho na cabinet n'ubundi igizwe na bamwe mu bayobozi ikabikuriwe na premier minister akabari wiyikuriye ni nawe cyangwa se ni nabo bashyikirijwe ibijyanye n'ibyavuye muri ya myanzuro yahuje minisport ndetse n'amafederasi atandukanye nibo bazicara bagasesengura na minisport na minisante bakaverifya bakari ese bibigeze gutari ki gihari cyo imikino byo iragaruka kare ntabwo yaba icyo guverinoma yakoze no gutanga mirongo migari cyane ubwo ibya championa biri mu nshingano za minisitiri n'ubushize niko byagenze ariko championa ijya gutangira ntabwo byasabye ko byemezwa n'inama ya minisitiri byemejwe na ministeri ya sport ariko ishingiye wenda ku mirongo migari bayatanzwe na inama ya minisitiri so nibaza ko nibya bindi twavugaga igihari umupira n'ubundi nkuko byari bimeze n'ubundi uri mu biganza bya ministeri na firma cyane rwose niba bagomba kugarura championa cyangwa ntibayigarure ariko ku Rwanda rwa leta nzi ko bishoboka cyane kandi n'izo mpande zombi nzi ko zibifitiye ubushobozi igisigaye ni ukumenya ngo ese barabikora kuko twasabye kenshi ntabwo twumva ukuntu shampiyona tugiye kongera kugirana ne branche kandi abantu bashobora kujya muri camp bagahura bagakina icyo dusaba rero kandi rwose abantu babyumve rimwe na rimwe nubwo tugira tujya tugakoresha imvugo zikomeye nk'uko umuntu aba abona hari ibitagenda ntabwo unyumvishe ukuntu amezi atatu ashira shampiyona ihagaritswe abantu batarashyizeho komite y'umwihariko ikora amanywa nijoro igireba uburyo imikino yagaruka kugeraho shampiyona igiye kugera mu kwezi kwa gatatu itaragaruka covid irahari turabizi n'ingamba igihugu gifite turazizi turanazubaha ariko nzi neza ko ababifite mu nshingano baramutse babaye shapu bagategura ibintu neza bakabisobanura neza sinzi ko shampiyona yakaba yaragarutse kera uburi muri ibibazo uyu munsi tuvuge ubu inama ya minisitiri yatanze imirongo migari yemeye ko imikino imwe n'imwe igaruka cyane sibyo hubahiriza amabwiriza
ubu bigiye kongera gufata byibuze ibyumweru nka bibiri kugira ngo icyemezo gifatwe. Ibyumweru bibiri n'igifatwa n'urugero bavuga ngo amakipe najye muri camp, ntabwo amakipe amaze amezi atatu adakina ari bujye muri camp ngo ahita akina weekend. Arakenera igihe cya preparation, at least ibyumweru bitozo y'abakinnyi. Ibyumweru bitari munsi ya bitatu bibiri bibaye bike n'ibibiri. Ubwo turaba twituye mu kwezi kwa kane. None se iyo shampiyoni izaba bikunde ku buryo mu kwezi kwa karindwi yabirangiye bazakina match ebyiri ku munsi se bibaho? Biragoye cyane. Birasaba ko babikora mu maguru mashya bakavuga ngo muri iki cyumweru tugiye gutangira amakipe araba ari muri camp, tuyahe ibindi byumweru bibiri by'imyitozo mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatatu. Champion demare nicyo gishoboka cyane. Biranashoboka kuko ntekereza ko ibyibanze byagarutsweho mu nama yabahuje ahubwo amagane wa Karenzi no kubikora mu maguru mashya kugira ngo abantu basubire ku bibuga cyangwa se imikino yongere isubukurwe. Niba kabineti ubwayo ishobora gufata urwego runaka cyangwa se departement runaka ishinzwe kubakurikirana buri kimwe cyose bakaba barashyizeho urwo rwego, kuki minisipoti wa mugani na federasiyo batashyiraho iyo komite taifa wa mugani wa Karenzi bahuza imbaraga bashyiraho komisiyo ishinzwe kureba uko bana supervising barebe ayo makipe koko ibyo yanditse arabifite barabyujuje mu buryo bwihuse cyane. Ariko ntekereza ko biramutse bitinze bikarenga icyumweru kimwe bibiri cy'ukwezi kwa gatatu, ntekereza ko hari ibyo byagonga byinshi cyane bizaba binarangiye. Kandi ikindi niba uyu munsi ku munsi ejo twarabonye Infantino afungura ofisi cyangwa se branch ya FIFA hano, ntabwo aje gufungura hano atagomba kubera imikino cyangwa se atari imikino taifa. Ni ngombwa ko bari buze gukina, kandi uburyo bwinshi burahari cyane nibwo kwirindwa. Kuko uyu munsi niba ministeri ishinzwe ibyo ifite mu nshingano ibintu bijyanye na transport bavuze ko ari 70% cyangwa se 75%, ni ukuvuga ngo hari uburyo bwashyizweho taifa. Ntekereza ko mu kibuga cyangwa se amakipe arimo gukina ntabwo abakinnyi begerana kurusha uko nge na Excel twaba twegeranye muri base. So rero niyo mpamvu amugani wa Karenzi ikikenewe ni ukureba izo nzego zitandukanye uburyo zihuza kugira ngo byihute. Gusa ku munsi weje amakuru namenye aho twari turi hariya nuko vuba cyane shampiyona turayibona nubwo batashobora kukubwira igihe nyirizina, ariko iragaruka kandi nabo barabizi. Rega ni obligatoire, ni ibintu rero mu nyungu z'ikipe y'ukuri. Ntabwo ari opsiyo kuba shampiyona itagaruka. Aho bireba bakaba batanasinzira ahubwo shampiyona itaragaruka. So kuva leta sa naho yorohejemo babiprofite nabo batugaruye ibyo. Mukanya gato rero turerekeza ku ruzinduko rwa Infantino anta biganiro yari ahari mu ikoti ryiza cyane. Ese wabonye ko umushuti wawe Jimmy Christian felicitation kuri Jimmy Christian ndabona babamuzanye mu buryo Gisagara ntihombye. Gisagara volleyball club yari umwe mu bayifatiye runini. Yari Jimmy Christian Byukusenge yari DDM yari division manager muri mu karere ka Gisagara bamuzanye muri ministeri ngira ngo y'uburezi niba atari. Felicitation kuri Jimmy Christian nagende arebe n'uburyo yashyira imbaraga muri siporo sikorere nayo ize cyane. Yarabizi cyane cyane imikino yose usanga nisangamo y'abavore yaba basket football nayo arayikurikira cyane. Ubwo felicitation cyane. Hanyuma anta umunsi w'ejo Infantino nabonye amafoto yagiye acaracara mu ikoti ryiza cyane taifa. Mu kanya turajya muri Rayon Sport ndabona barimo batubaza kandi dufite na operasiyo rukeba itararangira. Taifa afite dokima hano tuzimaze bigi ndi muri federasiyo nahita nshakira taifa umwanya muri komisiyo. Ariko ejo ntibayumvaga uburyo yari imeze Infantino niwamwegereye oya arabizi byinshi arabizi bibera muri aka karere arabizi arabizi cyane kuko bimwe mu bintu yagiye agarukaho yavuze ko muri aka karere babizi ko hari byinshi cyane bituma umupira udatera imbere. Mbega nawe ugiye kureba avugira mu migani cyangwa se akavuga amagambo make cyane akubye. Ariko ntacyo batazi bazi ko aka karere ari akarere gaciriritse cyane ku bijyanye n'umupira w'amaguru. Kananiranye ku munsi w'ejo byagenze bite hanta mukihagera byagenze gute babatumiye gute? Yangira ngo banze umbwire umuntu nabonye agwa na mahoro yaraguye ni ukunyerera akagwa na mahoro. Na mahoro nubwo wa mugani yaguye intagarane ariko yarahagurutse. Urabona ikintu cyari cyari arakavuye kwa rukunyerera.
ariko sinzi niba rukunyerera yari yambaye inkweto za nkweto bita ngo ni ntushingeho ariko turi adukweto batwita ngo ikira dutazirizina taifa kuko nabonye tukigeramo hasi turi hasi yari yambaye karagakweto ninde yaragendaga ntago namenye izina rya ariko numukobwa nabonye yari wambaye akantu ka FIFA yari yambaye akantu ka FIFA yaraje kumwakira se yarari nyuma ya Infantino ahubwo na minister bari bazanye se cyangwa n'umunyarwanda nabonye urabona bari bagiye gufungura bari bagiye gukata byabaye ngombwa ko bari bagiye gukata hari abantu bagomba kubaza inyuma ba protocol bari bukomeye akazi ariko hari harimo ambutiyaje hari harimo ambutiyaje FIFA buri gigira nabo abantu bagira akajagari cyane hari abazungu bari afite ambutiyaje hari abo ngabo b'abanyetiyopiya bahaye makazi hari abantu benshi bahawe akazi muri FIFA ubu rero we yaje inyuma urumva hari uburyo yaramenye ko ari ofisi irimo iva muri Ethiopia izi Kigali abantu bose benshi bazimukira hanze so rero yari yambaye inkweto imeze ukuntu niba yararebye ku ruhande yibagirwa ko yambaye intunshingeho cyangwa se yibagirwa ko yambaye umusumari arahirimo barafata Infantino itavuga ati muhagarare kwanza barahagarara buriya bagomba gukomeza ariko niyo mpamvu abonye ahindukiye abanza kureba ikintu yageze hasi umuntu yageze hasi we inda yabibitse hasi rwose faserira ariko byari bikomeye kugwa intagarare kwari nk'umugizi wa nabi wari ugiye kwigaragaza kugwa intagarare ni ubu kanyibukije na wa mutoto wigeze guca mu kibuga hagati azanye igikombe Rayon Sports yari yatsindiye aje kugitanga kugira ngo azajye kwambukanya ikibuga urabyibuka inyamirambo ndabyibuka inyamijosi kugira ngo ajye kurenganya ikibuga byamubanye ibibazo hagirinze kuza abantu bamufata none yashingaga muri iriya tapi ni kamera gutya araho igikombe cyari kigiye kugwa ngo gicike intuzi ariko yageze aho kugira ngo azikure amagenzi ibirenge yageze aho barafata bafashe ageze aho barafata bagafata yageze aravuga ati reka da induru y'abafana ari ishya mfana abafana ariko abafana mu bafana ba Rayon Sports kabisa ku kibuga kuno ameze hanyuma ubwo mukanya gato turaza kujya muwenda Antonio yako turebe uko byagenze muri rusange hanyuma byari bimeze neza twese twese kibazo tutese kuki president wa Ferwafa atari kwegera yari yatumiwe akse ari ya nta jambo reka yari yatumiwe yari yatumiwe biriya bintu iradiro nta nubwo babifite mu ruhare rwose nabonye n'ejo Taifa agenda abigarukaho message yatwohereje muri groupe Taifa yigarukaho Ferwafa nayo yari yatumiwe hariya hariya yari yatumiwe ikintu yakoze yahawe ijambo gusa umusaza General yahawe ijambo ariko bari batumiwe nabo bose bari bameze nkatwe bari bameze nkatwe ibintu by'umusaza biva hejuru biriya rwose ni ibintu by'umusaza niba bigize mu ruhare byari tujya kukwambara ikoti anta ikoti nabonaga mwese mwambaye amakoti ikoti njyewe nari narikoranye muri zoom noneho Karenzi niba nabibwiye ndamubwira nti nabonye telefone ivi na ivi na ivi birebire hari nyine kugira ngo uje hariya hari kondisi ugomba kubahiriza zirimo no kwipimisha covid turabigarukaho ngo ngo iki kwanje ifi rwose bana ari ntago wagenda banazemo turaduti tubirimo hano kabisa batwita ngo iki test rapid turaduti kabisa batunazemo dufite umuti mwinshi cyane usharira test rapid so rero kubera bitewe n'abantu bari bahari batandukanye niyo mpamvu hanini reka tuze mu kanya gatoya tugaruka kuri ruzinduko rwa Infantino na byinshi yagiye agarukaho hanyuma tujya muri operation turacyafite amakuru ya Rayon Sports turacyafite na AS Kigali kuri uyu munsi ngira tsinda ibitego bitatu tayari ngo byamaze kurangira Taifa nitwa Rameshi Nkusi benshi banzi ku izina rya Papa Kibizo niryo nkoresha mu kiganiro izina ryanjye ni Oswald Mutuye Yezu akuri mikoro ni twa Oswald Oswa Kim yewe yewe uryamye we izinduka bwake izinduka zinduka menye ko ari ikiganiro kitwa zinduka kuri Radio Dis gitangira saa moya z'igitondo kigasozwa saa 3:45 cyangwa saa 4 ntikikagucike kuko ni ikiganiro gihuza abayobozi n'abaturage muri rusange niho harimo amakuru nyamakuru asesengwe azira kubogama azira kubisinziriza abantu kuko tuyavuga rwose ku buryo fitijwe ririmo imbaraga buri munsi tuba dufite ibishya
byasohotse binyamakuru amakuru yatambutse ku mbuga nkoranyambaga kandi tukayavuga mu buryo tutashobora kuyarambirwa ikindi kandi twongeraho ibitekerezo dukora isesengura n'abadukurikiye ubwabo bakoresha imbuga nkoranyambaga za Radio TV 10 bagatanga ibitekerezo ntekereza ko rwose iyo ugihombye wirwa nabi ushaka kugira ngo uzindukanye umuneza wirirwe neza nta wundi muti nta yindi painkiller nta yindi mofiniro nizinduka zindukana na Oswald Oswakim na Ramesh Musi Papa Kibizu kuri Radio Dis mu kiganiro zinduka mujye mwumva zinduka maze mumenye amakuru kandi mutange nibitekerezo maze ibintu biryohe zinduka ni guhera kuwa mbere kugeza kwa gatanu saa moya za mu gitondo kuri Radio Dis TV 10 no kuri YouTube live. Kumasonga bazima nikazihungura imanga gwerega zirimo imboneza mihigi amasimbi kumugonga ikitwa indatirwa bahiza ingoro y'amateka y'urugamba rwo guhagarika jenoside ikaba yarubatswe ahangaha kubera ko hacumbikiye abanyapolitike ba RPF inkotanyi ndetse n'abasirikare 600 ubwo biteguraga gushyira mu bikorwa amasezerano ya Arusha. Byose bijye bitandukanye bakubwira yuko rero ushobora guhura internet yihuta kandi nyinshi ugahamagara nan stop kuri mirongo yose yo mu Rwanda kandi ukanaryoherwa na SMS zose kandi akanyenyeri 255/6 urwego utangire uryoherwe na Byose Pack bakubwira yuko rero bagufitiye pack y'imirongo yose aho rero ku mafaranga 100 kujya ku mafaranga 1500 bagenda bagukubira kabiri niba ushaka kugura iyi mafaranga 100 bagufitiye iminota 10 kuba mu gihe birumvikana minota 10 ihamagara kuri Airtel 10 ihamagara kundi murongo kugera ku 2500 aho rero uhamagara iminota 280 kuri Airtel iminota 280 kundi murongo ibyo se rero biza bikurikiwe na SMS 10 kandi rero akanyenyeri 255/3 urwego uryoherwe cyane na pack iyo ku mirongo yose hanyuma nena ku Rwanda Revenue Authority ikomeza igenda ibwira abantu yuko ibijyanye na magendo nyaboneka ni mubiriki cyane rwose irimo iraburira abantu batandukanye banyereza imisoro n'ibindi bitandukanye iyo bivuye ku 100,000 baguciye cyangwa se 100,000 twabigarutse ko ubuzwa n'uburenganzira bwo kuba wava mu Rwanda ngo ukore urugendo ujya hanze ugera kuri airport bareba mu muri systeme bagasanga ufite amadeni cyangwa se waranyereje imisoro ubwo urugendo rwa rutere kwa kadomo so niyo mpamvu rero rimwe na rimwe ushobora no kwisanga ibintu byawe byatejwe cyamunara kubera ko hari ibyo tubahirije ariko gusora ni byiza kubera ko biradufasha kwibakira igihugu ibikorwa remezo imihanda ayo mashuri amavuriro n'ibindi bitandukanye ni nayo mpamvu amye neza ko abanyarwanda basobanukiwe nta munyarwanda n'umwe utazi akamaro ko gusora rwose oya biragoye cyane banabwiye yuko abanyarwanda kandi neza cyane barana gusora gusa gusora neza nta na kamwe gatakaye ku ruhande rwose
Barakubwira kandi yuko ugomba gukoresha IBM, imashini ya IBM rero ni imashini kabisa kwa fakture zizewe. Mu byukuri muzikoresha batazifite mu gende kuri Rwanda Revenue bazibahe abafite izapfuye barabahindurira kugira ngo ubashe gusora imisoro imeze neza cyane. Hamagara 3304 ku bindi bisobanuro wabukeneye muri Rwanda Revenue. Ndo no tubaza bati ese tutarakomeza na Infantino Karenzi ati ku munsi twabonye Karenzi atangaza yuko Sheikh Hamdan Imana yarekuwe mukuru ameza ati ndabona abantu benshi bitubaza hano wenda Karenzi ababwira ndano tuwaza watese ja ufungu rukasa yara fungu wenyine yara fungu we zindi detaye njirango za tango na nizo nzego aliku jihari nuko ya fungu ugo nibijiza kubamu kuhunda nuko muryango we wenda ni bibi simbizi kuba mufungishije cyangwa se kuba atamukunda niko bigenda nta ukundwa n'abantu bose ubwo igihari ni kimwe nuko ntago dufite detaye neza z'uko yafungwa ariko amakuru nuko ashaka kuba harabaye ubwumvikana abantu bagashyira baro hasi bakumvikana bagakora ako bita kanyejenda akazi kanyejenda ni ibikese kandi bakagera akanyejenda gacaca bagahura encontre cyo bita face to face ari babiri ubundi ibibazo nk'ibyo ngo babikemuriraho bita mu kagoroba bakababyeyi Kareka akanyejenda nyamara kagoroba kabyeye ngo niho bacokera ibintu byose ahandi ibyo bintu ntubizi cyane ibibazo biri mu ngo hajya y'ibyo ababyeyi nyine ariko ntabwo nabyo abagabo bijya muri gacaca ahubwo yivuga gacaca byari kumvikana neza so bara birashoboka ko banahuye rega na mbere twari twabivuze hano ko hari hifujwe ko abantu bahura bagakemura ikibazo kandi Karalisa byemera guhura na Sheikh Hamdan akamusubiza niba ari amafaranga ari ikibazo cy'amafaranga koko kuko yavugaga ko yamwibye ndetse Sheikh Hamdan aravuga ati ntabwo nakwiba amafaranga nikimenyimenyi niba ari amafaranga ashaka ndayamusubiza namuha narenzayo nta kibazo gifite ariko Clarisse aza kwisubira nyuma avuga ko abanyamategeko be bamubujije bamugiye inama yo gukomeza urubanza ubwo rero ngira ngo nyuma yaje kubitekerezaho buriya yemera kuganira na Sheikh Hamdan kandi byarangiye Sheikh Hamdan afunguwe ubwo urumva ko ni byiza n'ubundi mu by'ukuri uretse rimwe na rimwe izindi mpamvu umuntu aba atanavugira haze ziba zirimo zisunika dosiye mu buryo butari na ngombwa ariko sinumva njye uramutse nshinja Taifa ko yanyibye haramutse nta kindi kibyihishe inyuma nkaba nshinja Taifa ko yanyibye 5,000 hanyuma Taifa akambwira ati sinabikwiye ibyo nikimenyimenyi niba uyakeneye ngaya ndayagusuba ndayaguha sibyo impamvu zatumye wenda mbikora urazizi ariko niba ubyita ubujura dore ngaya ndayagusubiza sibyo hanyuma we Taifa ukanga amafaranga urumva haba hari izindi mpamvu zitari icyaha kuko nyirizina urega umuntu kuko ugiye wanyibye 5,000,000 ukambwira uti ntabwo nazibyo ndazifite akira nubwo bidakuraho ko cyitwa icyaha cy'ubujura ariko ku mpamvu muziranyeho zatumye icyo kintu kiba umuntu akaba yemera no kugusubiza amafaranga yawe sinabona impamvu washaka kubikurura ngo bibe birebire sibyo so icyiza rero ni uko impande zombi zabikemuye niba ari no kuzaburana bazaburane nta kibazo ko gufungurwa ntibivuze ko urubanza rutabaho hanyuma hazatsinda ufite ibimenyetso kuko mu rukiko ntihatsinda ufite ukuri hatsinda ufite ibimenyetso niba Clarisse afite video ya Sheikh Hamdan yinjira ajya muri parikingi akinjira mu modoka ye
atamuhaye uburenganzira hatitawe ko shehe yavuga ati imodoka ajyana nisanzwe njyamo cyangwa se imodoka nyifite uruhare cyangwa se dore umubano dusanganywe unyemerera kwinjira mu modoka ye karahise ashobora gutsinda urubanza so kuba yarekuwe ni kimwe ni na byiza kubera ko abantu banabyumve neza hari n'abavuga ngo radio dice ntabwo ariko twatangije ibi ntabwo ariko twavuze ibi ibi twabivuzeho umuntu kuko afunzwe kandi byanavuzwe ibyo twakoze twashatse andi makuru yose ntabwo twatanze uruhande rumwe ntabwo twahagaze ku bujura ngo umuntu ni umujura oya twavuze senario zose zihari tuvuga amakuru yose ahari hanyuma izo nzego nazo zirabireba nazo zakoze ubucukumbuzi bwazo zifata icyemezo so ntabwo rero ariko twatangije ibi bintu nta nubwo sinzi n'impamvu abantu niba ari twigendere rimwe na rimwe bingora kubyumva iyo abantu bakomeje ibintu radio disi mwamatiku ibyo ntabwo ari siporo biri hanze y'ikibuga none se amakuru ni iki ninde wababwiye ko amakuru ari ay'igitego uko cyagiyemo n'uwagitsinze ninde wababwiye ko ari yo makuru ya siporo keretse niba ubwo bitabo abantu tuvuga ntaho bahuriye na siporo kandi ari perezida w'ijabo umwe ni perezida w'ijabo undi ni umunyamakuru wa siporo aya ni amakuru ya siporo none se amakuru ni iki ijabo hari n'abatari izi ijabo ryawe rwanda ntabwo mushivuga none se bakakubwira ijabo ntibamenye n'ibyo ari byo bakakubwira ngo ngo ijabo ni iki turi muri lockdown nta mikino ihari wenda yaba ari ntahari mukavuga muti ntimwatubwiye ko rayon siporo na wenda na mukura byagenze ahubwo mwigiriye muri ayo makuru gusa nabyumva none se amakuru twayababwiye kandi mwanyuzwe n'ikimenyimenyi mwayakurikiye muri benshi ariko ba bandi bahora bashaka gushaka gusiga ibintu bibi ntabwo mukivuga siporo mwagiye none se fungura ibinyamakuru byose ku isi byandika siporo hanyuma ubisome urebe niba bandika rezilita gusa na maci bandika n'ibyo hanze y'ikibuga byinshi ayo ni amakuru apfa kuba afite aho uriye na siporo ubu se John Terry bamufatana umudamu w'abandi byagenze bite damu wa Nicole ni operasiyo iri imbere aho mwatubwiye ibyinuza ejo bundi ubwongereza ntibiro ne kawayini bridge ejo bundi ikipe y'igihugu y'ubwongereza ntiyagiye muri camp muri ni he yarya ni muri Iceland nibyo ntabwo birukanye bari abana ba Musa ba Greenwood na Phil Foden ntabwo birukanye muri camp kubera ibyo hanze y'ikibuga none se si amakuru si ikinyamakuru cyabitangaje ntabwo abantu bazatanga umurongo w'ibyo abantu bavuga kubera ibyo bifuza twebwe turi hano kugira ngo abanyarwanda bamenye amakuru tutitaye ngo wowe aragushimisha cyangwa arakubabaza so ibyo ku blackmailinga ibyo guharabika ntabwo bizahindura ko twebwe dutanga amakuru kandi ntabwo turi inzego z'ubutabera zafashe icyo cyemezo zifite ibyo zashingiyeho si byo ntibivuze ko ari umwere urubanza ruzakomeza ibimenyetso ntiyabibura bigaragaza uwo mubano we na Clarisse bigaragaza ko atari umujura azabikurikiranwa ariko twebwe tuvuga amakuru ntabwo tuvuga ibimenyetso ntabwo turi ubutabera tuvuga amakuru hanyuma ubutabera bugendera ku bimenyetso icyiza rero yarekuwe ariwe ubwo nawe araza kwisetinga baburane niba baburana cyangwa niba baratira ikirego burane kandi nonese bamurekura bakongera habayeho zamana ushobora kuburana uri hanze habayeho zamana utanga ingwate oya amakuru mfite ni uko nta kindi kintu kizakurikiraho sure kabisa yabaye umwere kabisa rwose ngo nta yindi ntuza nta nkurikizo ngo bagandi barahuye bo ubwabo banyiri ikibazo bumva banyiri ikibazo barahuye ubwo urumva bo barabicoce kuko rwose nanjye hari ikintu burya hari ikintu ushobora kubwira umuntu akemera ariko hari n'ikindi kintu utabwira umuntu ngo niyo naba mvuye mu bitotsi njye nkimara no kubyumva kumva ngo ngushya mutiyane ngo twagiye imodoka hampurisi y'umunyamakuru ngo kuyibamo tubanze turebe ushobora kujya wenda kumena banki ukibaza miliyoni 600,000 ushobora kujya kwiba 200,000
umbwiye ngo yanyerereje mu misoro ibyo nakwemera urumva hari ikintu ushobora kumbwira nkemera umbwiye ngo share mudani wenda yanyereje imisoro ihwanye na miliyoni 200 baramufata amata muri yomba aho ushobora kubyemera ushobora kuvuga ati ni wundi na amafaranga menshi yashakaga ariko ngo kuvuga ngo yagiye mu modoka amplisi noneho si umucuruzi mugenzi we si modoka y'umunyemari ngo agiye gukuramo wenda amabandari n'amabandari agiye mu modoka y'umunyamakuru kwibamo ibihumbi bitanu ese ibihumbi bitanu nka sha mudani tubanze tunarebere hamwe byamumari muri dabor bya ari ikintu udashobora kumva urumva hari ikintu ushobora no kubesha umuntu ngiye nabikubwiye umbwiye ngo yabigenze gutya wenda hari ibintu yacishije ku mipaka abigisho bidasoreye ibyo ushobora kuvuga inti ibyo ariko ngo yagiye ngo yacurishije ngo urufunguzo hejuru uracurishije uretse ko nyine ni n'uburenganzira bw'abantu kumva kutumva kimwe ibintu hari yaba ari ya gahunda yo kudashaka gutekereza cyane kuko uramutse ufite gahunda yo gutekereza cyane no kwanaliza cyane ntabwo ushobora kwemera ibyo bintu ubifate buhumyi sinjya nshyigikira reka tujye tuvugisha ukuri ikosa nanjye nemeye pe ni ikosa mubaraho n'iryo kujya mu modoka y'abandi sibyo ko twanabimenyeshwe kasanzwe wenda yarasanzwe nayijyamo ariko ibyo ni ibintu n'iryo kosa nshobora kumubaraho ariko njye sinjya ngimirwa umuntu uri mu cyaha mu ikosa yari ikosa urarivuga nta gusigiriza umuntu yakoze ibyaha bigaragara wijya gusigiriza ngo uracyo pembeni ariko hari n'ibindi bintu bigaragara ubona ko nta kintu kirimo uretse gukuririza ibintu icyiza rero nuko yafunguwe nuko yatashye hasigaye n'ugushaka uburyo yisotinga no kugarura abantu mwanditse ati sa materega muyivunika mu gifaransa baravuga ngo rome fall et l'objet de critique numva mwakomeza umurongo mwiyemeje kugenderamo twe nk'ababumva bakeneye amakuru tunyurwa na serivisi muduha Lambert arakoze cyane kandi ukomeje kuri ibyo by'inkuru ubwo abare ba Delmer bagende barebe inkuru iri ku mutwe wayo ni umugozi ukina mu ikipe ya Liverpool ndetse no mu ikipe ya Tottenham Hotspur Paul Walsh imyaka 58 uyu mugabo yarize aricuza ibyo yajyaga akora gikina yo mu bagore inzoga byinshi cyane yajyaga akora ati ku myaka 58 ndicaye mvuze ibyo najyaga nkora kera usisi inkuru ya Canisius Kagabo iravuga ko Clarisse Ikirego yagikuyeyo yaratiriye ikirego ku isimbi witwa Ben Benat ibwira Sam ati humura ati twebye nibyo tuba dushaka ibi reka tuba tubivuga ntabwo ari uko hari na critique sava za audience ibyo ni ibintu bisanzwe abantu bakavuga ariko taifi iyo nkuru uvuze rwose ibyo bikarangira abantu nubaza ariko critique nta nubwo ari critique gusa birengana na hano mu kazi ugasanga byabaye na threat ku buzima batangiye ku ariko sinibaza impamvu yabyo kuko Rwanda ni amahoro wowe ibyo ntunabigarukaho cyane ubyo uragarukaho iki ko n'ubundi byararangiye wowe Sam uko wumva ibintu ntawe uzabigukuramo uko uvuga inkuru n'uburyo uyizana n'icyo abantu wenda bagukundira ntawe wamenya abandi rero uzanarebe nawe kuri YouTube hari bamwe baba batukana bavuga tererere ariko njyewe kwanza niyumutse cyangwa ukambwira kuriya biranshimisha kuko uba waje no kunkurikira Triste waje no kurikira nange ntacyo bimeze hari umuntu wigeze ubona ukunda Cristiano na Messi bose akabakunda kimwe ntabwo bishoboka no kuvuga ngo hari abakunda Cristiano hari n'abantu bakunda Messi hari abakunda ibyo Karenzi avuga hari abakunda ibyo Taifa avuga hari abanga ibyo Anta mvuga hari abanga ibyo Axel akunda mvuga ngo nta muntu n'umwe utaramubwiye mbona ukundwa n'abantu bose Karenzi niba kuyobye ndugu yango reka twigendere reka twiyango reka musoze ni byiza cyane ku muryango niba kumva tuvuga ibyo ngo bagere ngo hari ubwoba dufite nta bwoba rwose n'ababikora niba batekereza ko bashobora kutuyobya wa mugani wa uziriya ntuzi ukuntu yari inaryoshye
iriya operasi iriya reform koko ahubwo mwebwe muzabona ubudasa twebwe icyambere ubinkuru yose inkuru yose ubwo rekambire nabantu uko bimeze inkuru yose twe ntago tuzatwica hejo niyo mpamvu inkuru tuyikora operasiyo n'ukubera iki kugucukumbura wa mugani wa mabombe n'ukujyaho bita a profonde ahubwo barewe mukanya reka tuzite a profonde reka abareyo tubahe mukanya operasiyo nayo nabonye nabwo nabwo bahagurutse murongeye kakose jewe hari ibintu ntajya numva urandika kuri Twitter uti umuhesha w'inkiko yafatiriye konti abantu bakakwataka nk'aho wafatiriye konti kandi rubeshe batangaje ko bafatiriye konti nawe wenyine wabitangaje ariko bati urongeye kandi ushenyereye ndasenyereye nigihe wafatiriye konti umuntu yafatiriye konti kandi mbere yo gufatira konti inkuru twarayivuze hano tubigarukaho rwose turabivuga byose bya minayete nk'aho ikibazo cyakemutse abantu baterera hagati mu ryinyo none sheke konti zirafatiriye bati ni mwe muri mu musenyereye sinzi turabigarukaho byose mu kanya reka tubaze twumve hanyuma tubwire uburyo byari bimeze kwa Infantino mu magambo make Infantino impamvu yatumye FIFA ubundi iza mu Rwanda ni iyihe gukorera mu Rwanda ya ngira ngo Infantino iyi proje yatangiye muri 2016 batangiye proje yo kugenda bafungura ama blanche ya FIFA mu bihugu bitandukanye kugira ngo babashe korohereza ibihugu bitandukanye kuba wajyana ibibazo aho kugira ngo ujye izurice cyane cyane ko ari muri rugendo rurerure nanone ushobora kubyohereza bigatinda bagenda babishyira mu bihugu bitandukanye muri ibyo bihugu bagiye bashyiramo izo branche byibura ibyo bihugu bishobora kuba byasavinga ibihugu birenze 15 cyangwa 16 bihanye imbibi n'icyo gihugu runaka ngira ngo muri Afrika biri Johannesburg mu gihugu cya South Africa bivuze ko ibihugu byose by'iburasira byo mu majyepfo kongeraho ibihugu bitandukanye kanye bifitanye aho bihuriye bifite aho bihuriye n'ibyo bihugu byo mu majyepfo byose ibibazo byabo bagomba kubijyana i Johannesburg muri South Africa nyuma bigakemurirwa ibibazo runaka inkunga runaka n'ibindi bitandukanye ibindi biro babijyana indi branche bayijyana i Dakar muri Senegal uvuga ngo ibihugu byose byo mu burengerazuba bwa Afrika mu majyaruguru n'andi yatandukanye bose bazajya berekeza i Dakar nabwo hakemukirwa ibibazo iki ni kitero cyari kiri Addis Abeba mu gihugu cya Ethiopia nyuma yuko habaye negotiation nziza cyane hagati ya bamwe mu bayobozi bano mu Rwanda ndetse na FIFA baza kugira uburyo baza kubihuza byabaye ngombwa ko icyicaro cyari kiri Addis Abeba kimurirwa i Kigali hano mu nyubako y'imwe muri banki hano hafi biteganye n'akarere ko mu Kanyarugenge umujyi wa Kigali aho hafi cyane hanyuma bimurira blanche hano ikaba yaranatangiye gukora ku munsi w'ejo nk'uko twabihamirijwe na minister wa sport birumvikana muri make ni blanche zigera ku 9 zimaze gufungurwa na FIFA kuva 2016 ubwo Infantino yatorerwaga manda asimbuye umugabo bita Sepp Blatter ntekereza ko ni proje yakoze Karenzi mu rwego rwo kugira ngo arusheho gushimangira ko ari we gisubizo cy'umupira w'amaguru muri rusange tujye kureba ibihugu byamaze kugeramo wenda ibihugu 9 navuze ibyo bitatu byo ku mugabane wa Afrika harimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu harimo igihugu cya Barbados harimo Panama harimo Nouvelle-Zélande harimo Buhinde ndetse na Paraguay no kuvuga ngo ni ibihugu 9 muri rusange bamaze gushyiramo iyo gahunda itandukanye urebye hanini rero ko bizana mu Rwanda Karenzi ubwo birumvikana ko ibihugu Afrika yo hagati Afrika y'Iburasirazuba ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye dufitanye duhana imbibi ubwo birumvikana ko batazajya berekeza Zurich cyangwa se ngo bajye Dakar cyangwa se bajye Johannesburg bazajya baza mu Rwanda kandi ikindi namenye ku munsi w'ejo cyiza cyane nuko ntabye kuvuga ngo ibibazo bazajya bifata ngo babyohereze Zurich no guhita bikemukira i Kigali bivuze ku kibazo runaka cyose aba batoza tubona barimo kurega muri FIFA aba bakinyi tubona bajya barega muri FIFA n'andi atandukanye ni uko igitero kirega gahita kijyana hano mu mujyi taifa ubizurich wapi hari ubizurich wapi ni hano hirya rwose bagahita bafata icyemezo fast uburu wese biri tatu rero urangirwa ntirirwa ntibimuvune rwose imiryango irakingwa ejo twabaje minisitiri abakozi nabake abakozi naba batazatuyobya naba ariko harimo n'abanyarwanda wakimugeza hakaki naba ariko azabona n'abanyarwanda akagishyira munsi y'akabati byakunda se buri gatayi bura byakunda ibintu bya FIFA ko hari abantu bakira munsi y'akabati nange nakubaza gini niba harimo abantu benshi bazaba bavanze nta kibazo ariko
abafata ibyemezo abagira gute ari wanayinki oya na erega ni FIFA iri Kigali ntabwo ni office nta nubwo kuvuga ngo ni Ferwafa cyangwa se nibusanzwe ga burya Ferwafa ibihagarariye FIFA mu gihugu kuko niyo ishinzwe umupira ariko nako ku FIFA kuba yaje ntago yaje mu Rwanda yaje muri iyo zone ndabyumva sibyo ndabyumva bitavuze rero ko ndabyumva urumva neza aha nukuvuga ngo Ferwafa FIFA ibyinshi ko bipfiramo hariya umva neza icyo bisobanuye umugande aza abafite uburenganzira kuri iyo office nk'umunyarwanda umurundi ibyo rero nibyo navuga Julius Magogo nawe bigarutse ko kuko yanatubwiye ko yabigize mu ruhare yatubwiye ko yabigize mu ruhare mu gusaba kugira ngo nabo begerezwe blanche nahanga no kuvuga icyo bareba barareba bakavuga bati ese ko dushaka kudecentralize ibikorwa bya FIFA ni gute ni kiye gihugu muri zone cyujuje ibikenewe ibyo cyujuje gishobora kuvuga ni kuvuga ngo ibyo wibiga umutekano ibyo wibiga kwaho icyo nibarizaga riki umutekano ni ibyo abantu benshi ese umunyakenya ushaka kujya mu Rwanda hari indege hari agence iri agence ijyayo ku buryo bworoshye umutekano umeze neza hotel ibikoresho bihari ese mu gihugu imbere na mahoro cyane ese politike imeze ni nibyo bareba ujya kureka renzi ibyo twanabigarutseho igihe kinini twabigarutseho nuko bahise mu Rwanda ntago ari ibintu byatugwiririye nuko ibyo byose turabyujuje negosiasi wa muntu ariko ikibazo gihari ni kimwe nange nibyo navugaga nti ese niyo mpamvu nakubazaga nti abakozi baravanze ibyo nta kibazo ariko ntabwo ari abanyarwanda nyine ashobora gusanga nta n'umunyarwanda usaba abanyarwanda voila birashoboka kuko nkurikije uko twese twaba tumeze nk'abatumirwa hari umukozi wabonyemo n'abanya Abanyayetiyopiya ni Abanyayetiyopiya ni Abasenegali ni abantu nk'abo ngabo b'abasore ntabwo haburamo umunyarwanda hayiwezekane umunyarwanda niyo ataba arimo ariko buriya lazima bazamuhe ngenda kuvuga ngo Ferwafa ejo yari umutumirwa kuva kuri perezida ukaza kuri vice perezida Marcel ukajya ku munyamabanga ukaza kuri bande barabatumirwa minisipoti birumvikana ko ari urwego rwa politiki rwagomba kuba ruhagarariwe bahari ndetse na minafete ndetse na minisita w'ububanyi n'amahanga atanzwe rwagombaga kuba hari urumvaga re so rero kimwe mu bintu nabonye nta hantu Ferwafa ihuriye n'ibi bintu reka nibazana gutungura bajya gutanga akazi mu hariya bakavuga bati twe turashaka abakirina abantu bakora isuku bagashyiraho itangazo hariya mu kadepose bagasaba bagakoresha abo banyarwanda dukeneye umuntu uzajya utujyanira impapuro ahanaha dokima ahanaha ngaho ibijyanye n'ibi kudeplasa n'ibindi bitandukanye abashoferi birashoboka cyane n'ibindi bitandukanye ariko gufata ibyemezo taifa bazazana abantu bahari iwabo iza bihagarariwe nande ntamuberetse ngira ngo ntabwo bigeze bamutwereka ariko n'ubundi karenze yabigarutse abanyetiyopiya ubwo bagomba kuba bafitemo ijambo cyane cyane kuvuye iwabo cyane ariko n'ubundi ega n'abakozi barahari nimba yimutse ni abakozi bayikoragamo ubwo bimutse baje gukorera hano bazaza kuko harimo n'abasenegali nabonye harimo n'abazungu benshi ibirego by'abataramu Thank you.
RPF inkotanyi zikaba zarahaje muri fezi ya kabiri habafashaga ibintu byinshi cyane bitandukanye harimo ngira mwabibonye ko kuhihisha biroroshye navuga ko ari naho hateguriwe noneho ibitero shuma bitandukanye kindi twavuga nuko high command ya mbere yabaye ahangaha mu rugano ya His Excellency Paul Kagame kuri icyo gihe yari umugaba mukuru w'ingabo za RPA akaba yarabaye ahangaha uru rugendo kuri nge navuga ko ari urugendo rufite icyo ruvuze kinini mu buzima bwanjye nk'umuntu wari uri mu gihugu igihugu kibohozwa n'inkotanyi sofa rero n'imyaka aho twahereye muri anta keke irigezweho cyane hano mu rwego rayize wowe urumunyamugi ndayize cyane ushaka ibikoresho bya finissage ushaka gukora inzu yawe nabonye muri iki gihe ugura ikibanza ariko bakakubwira ngo hari igishushanyo kiniki ugomba kubahiriza ABCD ba abantu bashaka kubaka imitamenwa bo bashaka kubaka ibintu bitandukanye byose ni muri sofa ushaka gukuramo ibikoresho byujuje ubuziranenge banaguhana garantie transaction baranagufasha rwose kukwestarira kugufasha bimwe na bimwe kubikora so rero Kenkari Sofa niyo Kenkari yonyine mu Rwanda muri Afrika ndetse no ku yose shobora kuba igisubizo ku muntu wari wese ya nibyo kandi sofa rero akubwira yuko isanga hariya ku muhima ufite ibikoresho bya gasya bya makita ndetse n'ibindi bikoresho bigiye bitandukanye bya mu magaraje mu ma mu binamba ndetse n'abubatse n'abo bafite ibikoresho byabo byinshi cyane basanga rero hariya ku muhima bahamagara kuri 0788595 cyangwa 0788595093 hanyuma baguha ibikoresho byiza bigezweho bakora kuva kwa mbere kugera kuwa gatandatu ku munsi wo ku cyumweru n'umunsi w'Imana ntabwo bakora bakagaruka ku munsi wa mbere hanyuma tubwo dusoza abanyarwanda baba badukurikiye rwose mesaje zise zisuka ari nyinshi cyane badushyigikiye cyane niba baritsike mukora akazi kanyu ababumva turanyurwa nta kindi ubona Alex Kagaba tumusoze cyane hari umwe nabonye sekeje Shimimana Vedaste nawe ati kuraje cyane mu rukiko ntimuzacika intege turabemera ariwo mbonye dusekeje neza tuba dukeneye ntabwo tuba dukeneye abadusomera amaresulta gusa no mu binyamakuru byose bikomeye bivuga no ku buzima bw'abasportifu mukomere cyane ndabazi tubari inyuma Vedaste uyu ati jyewe wavugaga nabi kuri Rayon Sports nkumva ndakwanze ariko nje kumenya ko uvuga ibyo wacukumbuye bituma ntajya ngotwa inkuru zawe kuko ntimujya musigiriza akoze cyane ni nyinshi message akiretse umuntu ari zasomye gusa Azizi Hussein nawe yatwandikiye ati mugire vuba ahubwo mutubwire tosere marangire kahubwo n'abatwibira inkuru aba nabo abayobozi babakurikirana tugahe bafata inkuru zacu bakazi ni umuco w'imirijwe cyane mva nafata video akandika mu mazina ye cyane ni umuco w'imirijwe bafata amajwi bagashyira ku baka uploading bagashyira ku macano abatandukanye ubwo papa nkuranga nabandi babikurikirana ushobora gufata ikiganiro abantu bakoze rego burakira kiganiro radio disc kiba cyayihenze ujye ubyumva muri iyo sansa ntugire ngo nukuza tukavuga turahembwa ibikoresho birabigura of course birayivuna kugira ngo ikiganiro kibe cyabaye rero iyo ugifashe ugashyiramo watermark yawe utazi naho nimvune byabatwaye kugira ngo icyo kiganiro kibe uri mukora amakosa cyane nta nubwo biramba ikindi kintu nabonye gitari pro biragora kubona abanyamakuru bakotinga ngo urukiko rwavuze ikitayi ni bake cyane banditse inkuru bagakotinga ni bake cyane ibi bintu ni bimwe mu bintu mita mbona ko wamugani wawe ya Jespaya cyangwa za Jesporo fundi ko hari indangagaciro akagombye guha abanyamuryango zirimo kuba n'ibinkuru y'umvanya Axel cyangwa Taifa
biroreke kuvuga ko Taifa yazanye ubwina afite ya BCD document yose byakoze ukabyandika ukavuga ko ari Taifa Brino we wikwandika ngo radio dis cyangwa se ngo uvuge ngo amakuru ngo yavuzwe andika Taifa Brino ukorera radio dis mu rukiko rw'imikino mu kiganiro ntacyo bitwaye inkuru ya gusoma yo tuvuze inkuru ya Sade turavuga ngo ni inkuru ya Sade kanu mukanye ni muvuze kanizi yose ni inkuru ya kanizi yose nuko bibundi ba bikuye kugenda bimwe iburayi bibaho urugero tayi urugero ziko wandika inkuru FIFA aya na mahame itangaza wandika inkuru hano Karenzi ndabiyibuka inkuru y'umuntu bitana BK itavune ku mugongo bakotinze umunyamakuru hano mu Rwanda BBC zaskaye zakotinze umunyamakuru avunika ni Nyamirambo kuri match y'u Rwanda na bakotinze umunyamakuru wo mu Rwanda BBC Sky zira za NC ni titika ishema bahise bakotinga titika ishema kuri RBA kandi ari binyamakuru mpuzamahanga ariko hano iwacu biragoye ni nawo mpamvu murafata inkuru Karenzi yavuze story yose operation Karenzi yavuze agahita yifata agakura ifoto ya Karenzi agakura ni ya radio DC agafata ijwi rya Karenzi na Taifa agahita uploading agashyira ari njye nsigaye nyumva byinshi cyane usanga ari ibintu bitari byiza kabisa hanyuma anta dusoza kuri Infantino mbere yuko tujya muri Rayon Sport turebe operation ibijyanye na Ivan Minaert Karenzi arayifite imbere yose uburyo bimeze nuko ibijyanye no gufunga amakonti bihagaze Infantino yabwikiye abantu itangazamakuru yabwikiye ya Infantino yavuze ko ahanini impamvu baje muri aka karere no kugira ngo bateze imbere umupira w'abakiri batoya bivuze ko nta hantu bigeze bagirana ibiganiro na Ferwafa kubijyanye no guteza imbere ibiganiro bagirana nta ni ya amafaranga babohereza ariko noneho barabizi neza ko muri aka karere kugira ngo umupira utere imbere birasaba ko umupira uhera muri development cyangwa se mu bana bakaba nabizi ko off mike abo twagiye tuganira barabizi ko mu Rwanda nta fondation umuntu bita engineer magogo ntibikugore rwose arabizi ko mu Rwanda nta fondation cyukora na president Ferwafa ikintu mukundira general ntarya indi mavugisha ukoresha arabivuze aravuga ngo mu Rwanda iwacu koko ntaterambere nta champion yarivuze imbere iyi pesa se yaje guteza imbere ati rwose na champion aranabivuga nicyo mukundira general buriya ikiza cyagera ngo akavuga ukuri ndabizi ko mu Rwanda champion na iri hasi umupira w'abana hari byinshi bisabwa yarabivuze nta bihari none se mu champion iri hasi rwose yarabivuze si nkuru mbarirano yarabivuze interview turayifite yiwe yarabivuze Karenzi yarabivuze no gitefesha uvuga ngo champion ari wa gadi urumva ama ipesa se ipesa ipesa kandi abana kandi pesa n'ubu iki kintu tuzakira yaraje Ferwafa reba kuri pesa FIFA yaro ari yo operation reba kuri igenda kare pesa anta rantunguye eh niwe waruriyo eh ntago ibyo nari mbizi oya yarabivuze rwose si nkuru mbarira cyagura neza irahari rwose kuwa mbere iryo jwi tuzarizana rirahari rwose perezida niyo ivugira ko nta champion iri hasi eh rwose akavuga ko nta terambere nzayamanika oya yavuze ko development iri hasi hari byinshi bisabwa ariko nawe arabizi ikintu nanjye cyantunguye yakomoje ndikanga yaravuze ngo champion yacu iri hasi arabeshya amaze imyaka itatu muri Ferwafa ariko ntiyabeshye ajya kubabwira ngo iri ku rwego hatahe per raporo ya Uganda per raporo ya Tanzania turi hasi na Kenya gutya ariko ubu najya kuvuga ngo umugore wanjye bimeze bityo oya ariko kugira ngo bazaga n'abanyamakuru oya inzu nini ibyo nusa biratandukanye oya twumvikana oya iki perezida wa Ferwafa oya ntuje kuvuga ngo ushinzwe umupira wihuza ibintu bitatu niyo byaba hari bitagenda wowe wabyivugira ngo champion yanjye nyobore iri hasi yes wabivuga kare ukabivuga bitewe n'ibyo wowe ushikuri nonese umeni pira wo hasi kare aho kubivuga nakwegura kandi none kwegura none se ukeneye niba byibishinzwe ukeneye abayobozi ukeneye abayobozi barya indimi noneho nawe ugiye kumbera nka wa wundi ibyo nta yavugije niba uyobora umupira ukaba ntacyo wakoze kugira ngo uva aho urugira aho ugera watinyuka kubyigamba mu ruhame champion yanjye iri hasi si we wenyine imbere ya perezida wa FIFA n'abandi ba perezida wa FIFA ni press conference twaganiraga kuri mikoro ni press conference ntabwo yabivuze muri ntabwo yavugiye mu ruhame oya yabivuze muri turi kuganira nawe kuri twamutunze microphone aho ngaho rwose ariko niyo yabivuga mu aho rwose ko yari kubahisha se mwebwe mubizi oya twese turabizi na impungenge nari ngize nuko yabivugiye mu ijambo imbere ya ministre na president wa FIFA n'abayobozi ba mufi oya aho ngaho ariko ashatse yanabivuga ministre yanabivuga kuri kamera yatunzwe n'abazungu barazimutunze
Nubwo batumvaga ibyo tuvuga. Birashoboka ko bashaka kubijyana hirya bakabaza amakuru. Basi ikibazo barasemuza. Bagasemuza tayi. Iri hasi nyine. Ariko ikintu president avuze. Eh, kwari ni champion ya cumi ko hasi. Uri aho ko president ndamwe. Hajya kubesha bisaruri da hari. Umuroko ne nagabesha. Eh, umubesha. Oya general icyo mwemera rwose. Ari umuroko wawe. Ari kindi batoro munyakure. Ereguriya ni igeshi. Eh, uri ya kabisa. Yeshi kawaidi ya jeshi nta kubindi. Ariko dogori yatugira bimeze. Ni hano ni giyani. Dogori yatugira ko champion ni strong cyangwa se nundi nundi. Iri hejo ko champion ikomeye. Ariko kugira ngo nako champion yacu iri hasi karenzi. Iri hasi cyane. Champions League turavamo confederation turimo turakubitwa umusubirizo umva ikipe y'igihugu wa mugano wa Excel turatsinda mu myaka 5 aza kuba ko champion yacu iri ku rwego rwa andi hagiye kuba wa premier hagiye kuba kantu mu kandi nyamirambo rwa premier nyamirambo turakubitwa aya byere turaza kubigeraho yagiye bigarukaho abagore ngo batanze icyumweru kiki cyo kuba babonye amafaranga yawo muri FIFA muri FIFA ba kwanga ikicaro bagihaye Ferwafa icyumweru bari bako ni baduha amafaranga kandi FIFA yatanze FIFA yageze Kigali yara nayatanze ariko muri raporo hani hari amafaranga erega nako burete twe kwicara ifara mene pirao so dusoze rero kuri Infantino yagiye abigarukaho kimwe mu bintu bizafasha umupira maguru twabaje minister ntabwo yigeze abidetaya cyane ariko biri simple buryo dusubije atubwiye ko harimo ayo mahoteli yacu arimo gukodeshwa icyo ni cyambere hari inkamu zizinjira birumvikana hari ako kazi kazatangwa Taifa hari uko inama za FIFA zirajya zibera inaha ngaha n'ibindi bitandukanye tukagira ibyo twinjiza u Rwanda nkatwe nk'u Rwanda hari ibyo tuzinjiza ariko kubijyanye n'umupira w'amaguru karenzi nta bihari niyo development bagiye gutitira uzimavu bagiye gutitira bazajya batanga umva anta impamvu bagiye gutengurwa no gutitira ahubwo FIFA ngende byemeye kuba icyicoro kiri hano biroroshye ko abantu bazishyira hamwe bagatanga ikirego niba bakubwira ngo cyo ndacyemera niba bakubwira ngo FIFA ifaranga rya FIFA riratangwa kumvikane nicyo nza no kugarukaho hari abantu bavuze ngo ariko ngo iyo ngo ishobora kuba ari budget twumvikane budget iyo yoherejwe bakayijyana hariya muri FIFA amafaranga yose uko bayohereje muri budget FIFA yarayohereje amafaranga tutaramenya neza nayaha muri ministeri yacu niba yarayatanze kuko hano hari agapapuro kerekana aho amafaranga azagenda aturuka yego urumva ngaka karerekana aho amafaranga azagenda aturuka aya amafaranga yose ubone ya FIFA aya yose ubone ya FIFA aya tayari iko FIFA yarayatanze niba mbeshya niba mbeshya oya FIFA yishura kare niba mbeshya ko FIFA yarayatanze nibanyomuze oya FIFA yishuye nta kibazo amafaranga yo gukora ibibuga FIFA yarayatanze amafaranga ya development FIFA yarayatanze ahubwo ihuriza ahantu rikiri ni ya amafaranga kuko iyo bamaze gukora budget bagenda berekana ahantu amafaranga azaturuka aya FIFA yarashyirwa tubanze mbibutse ko federasiyo y'u Rwanda ahantu ikura amafaranga ni ahantu habiri ayayo personnel ku giti cyayo ni amafaranga bakata amakipe ku makosa bakoze n'amafaranga bakura ku bibuga niyo yabo nta yandi niyo yabo ni ukuvuga ngo iyo champion ihari iyo champion ihari hari ya 10% niba ituruka ni 15% yo kubibuga rwose ayo ni wo mutunga kuko FIFA 10 ari yo kubibuga na ministeri oya na FIFA bajya muri oya ya ministeri ano kwa ni night na gukodesha ikibuga ikibuga ariko na federation ira ya bona federation 10% yibona na ira ya bona okay ukuramo aya ikindi cyakabiri ari nyunyuzwa nyine kunumva bikomeye umva ikindi cyakabiri Ferwafa nta muterankunga ifite ngo ngimukuremo amafaranga oya ntawe nguvuge ngo nayo aho baturuka ni kafu ni FIFA kwanza umuterankunga mukuru tubanze duhereho ni FIFA FIFA yego hakaza ministeri hakaza na kafu ayo niyo mafaranga ibona amafaranga ya kafu yarahageze amafaranga ya FIFA arahari ayo tukidautingaho kandi nayo nubwino buke tukaba twabimenye naya ministeri naya ministeri ariko amafaranga yose nta n'amafaranga rwa ministeri ha yaha Ferwafa byo kuyiha oya yo ni budget kuri ama kipe nasionali uhemba umutoza ugira gute ni ibyo ngibyo utagira ngo ni ibindi wenda kuvuga ngo ariko iyo ni budget nyine baba barayikoze ihari bakavuga ati amafaranga azagenda izakora turaza kubigarukaho ni ukuvuga iki rero ahubwo bababye ejo haraba hari abantu b'amasantire bampamagara barambwira bati ibyo bintu uburenganzira bwacu ahubwo burahabaye cyane ni nacyo nanjye nashaka kubaza kubwira Karenzi kare aya mafaranga bavuga ngo ajya muri development ngo bayashora mu masantre
Ayo masantre abahonye iki? Yabonye ayo masantre abahonye iki nje nibaza. Bana yageraho. Ayo masantre bavuga ngo afingwa hari ubirasirazuba ngo za rubavu ngo za ikare. Twabgacya tukarira tugavuga ngo nta development ihari. Ayo masantre niba hari. Abantu bafite amasantre batubwire. Abantu bafite amasantre batubwire. Batubwire. Niba hari n'umuntu wa federation wabagezeho. Voilà. Ere federation ejo njewe ndi muri Cameroon naganije muri operation cyose. Operation twa twiretse. Turatubwire muri rukeba kandi ari buso. Ariko icyo nakubwira cyo. Mu Rwanda abantu bose bari bahari ba Majupinike president wa NFF wo muri Nigeria. Yarari Majupinike. Majupinike yarahari bari bahari president wa federation mu gihugu cya ariko nawe ko president wa federation ya Tanzania nawe ko numvishe president wa federation yarahari yanafatira n'umuntu wo muri Costamari ntabwo yarahari umuntu wo muri Kariya ni wa SEKAFA kuri SEKAFA ajya bigarukaho barabizi mu Rwanda bose kari abo twaganiye barabizi ko mu Rwanda nta development cyo barakiza cyo kuri kintu bahuriza barabizi ko mu Rwanda Saddam tumusoze Saddam ntitafurira yanagari ati ngo shaka gukira indwara arayira atafanda ibyo yakoze nibyo afanda cyo kuri kintu bahuriza mu Rwanda twemera bakubwira ko mu Rwanda hari umuyobozi mwiza nyakuba president wa Republika Paul Kagame ari no mpamvu bate intambwe kuza kare ntago baje kubera federation ntago baje kubera ministere yagukurira ariko se yagukurura hari speech bose baraterwaga nyakuba president wa Republika cyo kwa cyo batwemerera icyo batwemerera kubahwa umva federation icyo bayemerera ibikorwa remera bemera ngo ko tuzi gutegura eh kabisa infantile yaravuze ngo sekafire yina infantile yaravuze ngo yaraye mu Rwanda asotse gatarebye arebye uko bihagaze aravuga ngo voilà ngiki gihugu kirimo iterambere rega itegura byo u Rwanda ariko umupira wacu bibe ahantu muri envelope ngo ni wamenye icupa bavuga barabizi mu icupa ikintu bitse muri envelope cyane ikintu bizo ko tegura rushanwa akenshi mpamvu antabina binagenda neza burya ni gakiye twose twabaga envelope ya chupa gakiye yatwanyu envelope iroroshye cyane iri yakakira cyane burya marushanwa ni mpamvu agenda neza nta gategurwa n'abanyamupira voilà cyane nari nyirimo narayikurikira kandi neza bagasuzo yabafana site y'ubutare yari kuri we nande afande fande Alex Kagame wayoboraga ingabo mu majyepfo niwe narabyiboneye n'amaso gutya na minister wa siporo yazaga nk'umushyitsi ibintu byari bifitwe n'ingabo urumva kandi bigenda neza urubavu na rese stade nitwabaga twuzuye urumva urubavu rya harindi urubavu twibukiranye urubavu afande mbaraka hano ni njye kwigendera ninya kwigendera afande musema afande musema ni warukuri ikigali byose ugasanga birakurikiranwa nande afande James arakora arasubiza neza umuriro ubura ubura hariya afande James yahamagara gafande Alex isogonda ku isegonda wa mutepe yari igitoro cyaje moteri yari igitoro mutari ibintu niboneye n'uye urumva no kuvuga ngo biba byavuye mu maboko y'aba bantu muri siporo byagiye muri ba ariko babyira byo aba muri siporo icyo nkubwira none se reka nkubaze kare kumva uwo tinya kuba general ari uyoboye ahantu nibibuza umuntu kurya essence none iyo babibaha ubwabo iyo babiba ubwabo civilian kwa civilian bira bintu rero ngo barabanje babyicaraho baravuga ati cyane tugiye gutegura nituyiha aba bantu ba pita pita gutya ba barere mama bangaba barabo ibyo babasigira biri technique turaho ngaho biri technique ariko kuvuga ngo umenye by'abasifuzi utumutu ibyo ariko ibindi ngo ariko umuntu ari essence azi ko biri bubi kibazo moteri iri iri bwizimamisha ukiba essence inyura kuri za canari zo zaye zinyuraho ku munsi wejo prater arimo aravuga ntuza arimo aravuga na ku site na ku infantino yaravuze ngo hano turi kumwe n'abayobozi ba federation babami mu gutwara ibikombe bwo yashaka kuvuga ba Majupinike nabande bose bari bahabaye twebwe se urumva twe twari kuvuga iki twari kuvuga iki cyokora nawe n'umunyamuke ni umunyamuke kare arimo aragenda no ruhago rw'abayobozi b'ama federation kubera ko ari muri campaign y'amatora ari kumeza uti ari muri campaign ari kumeza uti arimo aragenda n'abayobozi arabasiga se bavanze n'iki ariko nange na mutu ya infantino ari muri campaign ari muri campaign ama jupe ama jupe nike nawe ko nabonye uburyo yagiyeho byari bishekeje ama jupe nawe yari mu kwezi kwa gatatu aramatora muri kafu ariko yashushe infantino ari muri
tour cyane yo gushaka amajwi kandi we ntabwo agera kuri kuba president wa federation gusa igira kuba president b'ibihugu abagomba kubona uriya mugabo yaje anavuye sans rafia no ngo gutanga ipesi ryaguye biriya gipesi ibikure kura amafaranga ngo yakoze majyabo urabona handi franga ryacaga hari kabanza kugira gutya ariko amafaranga aratanga reba majupinike byonyine kuva hari bakaza hano mu Rwanda ipesa bandikiwe bashaka kuzaha iryo nyagatege none si umbwira ngo guhi dossier ukayijyana witwaje iyo dossier se babiziho ibinge byo kuvuga ngo amafaranga yabo batanga hari ibyo adakora barabizi kira kitu ofu mayikezo twaganiriye ubu rero none izi gisigaye tayi biroroshye wowe kwanza biroroshye iyi dokima yifate yawe ibike neza uzinjira hariya muri ryanzu komanga uvuge ngo ipesa yanyu mwarayitanze bihagaze gutya na gutya ntacyo batazi wowe barakubwira ngo twiteguye kugira ngo tutangaza amakuru ejo se kugira ngo yemere ko twifuzoza byagenze gute ubundi abandi ntago byari byemewe hari uburyo byari bigoranye kwifotoza bitewe na protocol yari afite ariko baramubwiye ngo ni abanyamakuru ahita avuga ati please calm down abantu bari bari aho natangiye kubibonera ko twebwe dufite ikibazo aho natangiye kubona ko dufite ikibazo karengo bazakorana na rya amafaranga bari bohereje ngo gufasha abantu muri corona Uganda bayagabanyije amakipe statement yagaragara bayigabanyije amakipe ariko twe yageze yaguzwe baro irabanzira bana ngo ya ngwayangu urabona ngo ntagaraya uri buko twahamagara gugiye tubabaza ariko se bite ko bayatanze ngo ya ngwayangu biratandukanye ngo urabona ngayango nayo aravuga ariko nta mupira wakinwa nta bikorwa byabaye bya football twagiye muri covid ayo mafaranga mwayatanze ngo ya ngo ariko ngo tuzatanga raporo y'ibyo yakoze ariko ibyo ni ikigwire oya icyo nabwira abantu ariko uyu mupira kwanza reka mbakwise kuri uyu mupira uri mu icupa reka mbabwire ukuntu bigiye kugira wapende wasipende uyu mupira rimwe tuzawufata dushaka abantu bazi umupira twahera abari mu itangazamakuru twahera bawukinnye twagira gute uyu mupira ugomba no kuyoborwa n'abanyamupira ako se tayi urafata ipesa ugashaka kurya amamiliyoni byibura baravuga ngo iyo waragiye inka ukayiragira neza ikarisha ubwatsi bwiza urayikama wishimye kabisa ayo matunda rero ubonye nta kibazo wowe banza ukore urabona nk'ubu dufite n'umupira mwiza abantu batembere tugira gute nta n'uwajya kubaza ngo yamafaranga kuri ariko ibintu ni muhogo ini pesa ukarya kare taifa na abantu ushaka kurya ariko ukore taifa wivunika nyakuba perezida wa republika umupira nagarutse FIFA twaje mu Rwanda kubera ko muri aka karere tuzi ko mu Rwanda ariho twahera twubaka umupira turi ku muryango ari turi ku muryango n'ubwo ibintu bya menyekanye ibintu bya menyekanye umuryango wa Hanta n'umuryango wa FIFA birarebana birarebana wivunika ni nka bya bindi bavuga ngo murozi ukuroga ngo imiryango irarebana ngo cyangwa muraturanye hari muno iyo raporo rayijyana mu mujyi iyi ngiyi igomba kujya mu mujyi taifa tujye muri Burera tujye muri Rayon Sports twabonye twabonye ipolite ibitekerezo byinshi ariko icy'ingenzi nuko yambwiye ngo mbabwire ko babashyigikiye kandi dukomeze muri uwo murongo polite wagiye mu gihugu n'amaguru arazenguruka igihugu cyose oya ntagaruriye n'undi polite w'iwacu Nyamata tugira ariko twihute mugire twihute uno munsi dufite ibintu byinshi wa mugani wa mwene data reka se kacho muri Rayon Sports hanyuma indi saha Rayon Sports rero nta nubwo tubatinda ni Minaert na Thierry Hitimana Thierry se yongeye azamura ikirego Seri na hariko yashyizeho adafatiranye hano umunyamategeko wa umuwisiye wa Minaert ni nawe umuwisiye wa Thierry Hitimana ni umwe ariko kubera ko Minaert ari hano abyikurikiranira Thierry akaba ari muri Tanzania ntabwo we avugwa cyane ariko ikibazo cyabaye ni kimwe icya mbere ni uko udafite ubushobozi bwo kwishyura nka komite icya kabiri ukanitwara nabi ku muntu kwishyuza buri hanta ideni mfitiye rishobora no kumara umwaka bitewe n'uko wanyitwayeho cyane negosiyasiyo bitewe n'ibisobanuro wampaye bitewe n'uko wanyeretse byose tukabiganiraho ariko iyo nguhamagaye ntunyitabe ukwezi kugashira ukundi kukaza kandi uzi neza ko mfitiye ideni aho ngaho uburimo wa grava situation ubuyobozi bwa Rayon Sports rero bwita
bwitwaye nabi muri iki kibazo. Iyo bwitwara neza nibuke neza ko ideni rya Thierry rimaze imyaka irenga itanu. Ariko se kubera iki Thierry yihanganaga? No kubera uburyo yaganiraga n'abayobozi bari bahari. Urimo urabyumva? Ariko iyo utamuganirije neza ngo umutere igipindi umwereke inzira icyo gihe nawe urabikomeza. Minaet the same story. Urimo urabyumva? So icyabaye rero Minaet yakomeje kwishyuza. Minaet ari mu Rwanda nta kazi afite. Nta kintu afite. Tuzi kubitera urwenya hano ko nawe bitoroshye nawe kurya rimwe ku munsi cyangwa se kabisa biragoye nawe ubuzima bwe ni umutoza wa Etincelles ni nk'umutoza wa Etincelles nta kazi afite kandi azi ahedeni riri hanyuma ideni nawe riri ntibamwishyure nyuma yo kumwishyura ntibanamuganirize kuko urabona no kugira ngo acube gatoya muvunye amuhaye igice cy'amafaranga urubyiruko atabifa niwe watubwiraga operasiyo nuko yagenze amuhaye ibihumbi birindwi by'idolari hasigara miliyoni esheshatu n'igice miliyoni esheshatu n'igice bumvikana ko Minaet azishyurwa mu byiciro bibiri miliyoni eshatu n'igice urumva Minaet arabyemera bumvikana ko mu kwezi kwa mbere itariki mirongo itatu azaba yahawe miliyoni eshatu agasigara yishyuza miliyoni eshatu n'igice ubwo ni Minaet Thierry Hitimana yumvikanye na komite ya Sadat ko azajya muri miliyoni esheshatu n'igice eshatu nizo yagurije ikipe ku mufuka we ikipe iri mu bibazo nk'umukozi wayo izindi eshatu ni imishahara y'ibirarane bya Thierry Hitimana arababwira ati ndabizi nta bushobozi ku gihe cya Sadat none nimwandike twumvikane ko ubwo urumva na Ferwafa yari yabijemo bumvikana ko igomba kwishyurwa agomba kwishyurwa iyo rero byabaye itegeko biva mu maboko y'abavoka niyo mpamvu twibazaga niba Olivier ari ukibirimo oya Olivier yaburaniraga Minaet sibyo kimwe n'uwaburaniraga Thierry urubanza wararutsinda rubitegeko icyo gihe rero umuvoka avamo hakaza umuhesha w'inkiko uwo bita wisiye rero waba wisiye niwe uhari uyu nawe ni umunyamakuru witwa Ntirushwa aba afite ububasha urumva ni ukuvuga ni ugushaka uburyo amafaranga yishyurwa nicyo we ashinzwe mu maguru mashya yagerageje rero n'abakiriya kuganira na Rayon Sport Rayon Sport kuva komite nshya yajyaho Minaet yagerageje guhura nayo birananirana urimo urabyumva duhura tuganire shwi uwisi akandika imeri asaba ushwi no ku kibazo cya Thierry urumva yabijyaniraga hamwe ko n'umwe ugomba kurangiza imanza zombi kugeraho komite ya Rayon isa naho igize ite niboneye imeri yandikiwe Minaet n'abacamanza umuavoka uhagarariye Rayon Sport ndaje ndabizina rye kuzigaruke mukanya gatoya tunakomeza n'andi makuru agiye atandukanye nyuma yo kumva isaha igeze ariko turi kumwe na Makuza Peace Plaza gufite byinshi bigiye bitandukanye mu by'ukuri birimo apartement ama office atandukanye bagufite inzu z'ubucuruzi nziza cyane hariya mu mujyi ku mafaranga makeya ariko gakorera ahantu heza hasobanutse bahamagare kuri 0783 31 25 1 kugira ngo nawe mu by'ukuri ukorera ahantu heza cyane basure niyo hariya mu mujyi rero cyangwa se bahamagare kuri izo nimero gahunda zigende neza cyane mu kanya gato turakomeza kuri Rayon Sport nako tuza kwinjira muri operation turacyafite neza Kigali
RPF Inkotanyi zikaba zarahaje muri fezi ya kabiri habafashaga ibintu byinshi cyane bitandukanye harimo ngira mwabibonye ko kuhihisha biroroshye navuga ko ari naho hateguriwe noneho ibitero shuma bitandukanye kindi twavuga nuko high command ya mbere yabaye ahangaha mu rugano ya His Excellency Paul Kagame kuri icyo gihe yari umugaba mukuru w'ingabo za RPA akaba yarabaye ahangaha uru rugendo kuri nge navuga ko ari urugendo rufite icyo ruvuze kinini mu buzima bwanjye nk'umuntu wari uri mu gihugu igihugu kibohozwa n'inkotanyi kubera ko aho twahereye muri Gicumbi kugera ku mupaka aho binjiriye bwa mbere ni ibintu by'agahebuzo nge nk'umuntu rero nanjye ukora mu bintu by'itangazamakuru cyangwa se ufata amashusho ni nk'iza habu kuri nge nk'umunyarwanda ni ibintu by'ingenzi kugira ngo tumenye igihugu cyacu nitwa Rameshi Nkusi benshi banzi ku izina rya Papa Kibizo n'iryo nkoresha mu kiganiro izina ryanjye ni Oswald Mutuye Yezu akuri mikoro nitwa Oswald Oswa Kim yewe yewe uryamye we izinduka bwake yizinduka zinduka menye ko ari ikiganiro kitwa zinduka kuri Radio Dis gitangira saa moya z'igitondo kigasozwa saa 3:45 cyangwa saa 4 nitika gucike kuko ni ikiganiro gihuza abayobozi n'abaturage muri rusange niho harimo makuru nyamakuru asesengwe azira kubogama azira kubisinziriza abantu kuko tujyavuga ngo tuhava tukerekeza kuri yo irimo imbaraga buri munsi ko nta kiti turi kuvuga cyane anta twabigarutse kino cy'umweru nta birebira ahubwo icyo kwibaza no kwibaza ngo se nibaza gusezererwa uyu munsi turabona impinduka kuko gushya ko barahiye nibaramuka badakomeje ngo bajye mu matsinda kare amafaranga bashoye mu bakinnyi aha sigarise aha sigarise yose kuri sigarise reyo mayira oya aha sigarise tindaho se konja ko ari byo tsere yaravuze kareza komeza operation twike yo twicemo gatoya no dufate ibi bitatu sigarise nyuma tujye muri operation aha sigarise ni par seconde umuntu wariye mayine we warangiza reyo cyokora banzura ndangize reyo ndangize reyo Naringeze kuri kuri komite na échange zabaye. Naringeze ni email yanditse itariki yanditswe itariki échange z'ukwezi kwa kabiri. Yego. Uko turimo. Tariki 5. Tariki 5. Kuko abahagarariye Minaete bagerageje guhura na Rayon Sport inshuro nyinshi. Biratangaje kuba kuva Komite ya reyo yajyaho yari itarabura na Minaete kandi izi neza ko urubanza rwa Minaete rwamaze kuba itegeko urimo urabyumva itariki rero 5 z'ukwezi kwa kabiri Maitre Jean Damascene Kayitana uhagarariye Rayon Sport yasubije email ntagari se ntagari umutara w'amategeko oya harya ni uburanira Rayon Sport yitwa Jean Damascene Kayitana ntagari Maitre Hirare oya iradiya iradiya ari mu komite ya gateganyo ya igihe cya Abdala urumva ni email ndende sinayisoma ariko reka nsome nk'uduparagrafi tubiri wenda sibyo kugira ngo abantu bumve neza aho ikibazo cyari kiri monsieur huissier biri mu gifaransa ubwo turagenda dushyira mu kinyarwanda j'excuse Oya ntagarije. J'accuse réception de votre mail. Cependant, comme mutabarire ku gifaransa cyacu nacyo kiwaya waya. Cependant, comme on voulait communiquer, amends les prises depuis ces échanges
le comité en place est à tout nouveau et nous et sans aucun détail sur les relations contractuelles que vous dites avoir existé dans le passé entre votre client et Lyon Sport. Ce moment, comité n'a rien cessé de demander votre collaboration afin de pouvoir vous aider. Rumva a indi paragraphe wenda ni byinshi sinde bisome ariko aravuga ngo c'est ainsi que comme il vous avait été déjà demandé auparavant vous êtes pris de bien vouloir nous fournir les informations suivantes car nous ne sommes pas parvenus à les trouver dans ni byinshi yaka ah ibi byose sinabisoma byose yaka hari hano bavuga ngo le comité de Lyon Sport ne saurait exacter les accords dont il n'a pas assez d'informations pour s'assurer de leur authenticité. Ubuyobozi bwa Lyon Sport ntago bwagira icyo bukora ku masezerano budafite amakuru ahagije ndetse bunashidikanya ku bu authenticity umuntu yabyita cy'ubunyangamugayo cyangwa ubu authenticity ni nk'ukuri ukuri kwayo makuru ngo icyabaye hano iki komite ya Lyon Sport ihari yagaragarije uruhande rwa Minayete ko komite bagiranye amasezerano komite basimbuye ya Sadat bo bashidikanya kuri ayo masezerano bagiranye ndetse nta nicyo bayakoraho mu gihe batayafiteho amakuru nyamara komite yakoze icyo bita handover komite ya Sadat yakoze handover na komite ya Abdallah komite ya Abdallah ikora handover na komite ya Fidel iyo rero habaye handover iri official ntushobora kuvuga ngo iki kintu sinkizi kandi barakiguhanda inzovu barakiguhaye muri document ya handover aho gukikora uragikurikira ni ukuvuga ubundi handover ni nko kukuraga ni nk'umurage ni ukuvuga niba Taifa ari umwana wanjye nkamuraga inzu muhandi ngova n'ibyangombwa byayo icyo gihe ari menya nka komite ya Lyon Sport nivuga yuko komite ya Lyon Sport yavuga ko itabizi ndetse nashidikanya kukuri kwayo masezerano Minayete yagiranye na komite y'icyo gihe Lyon Sport amusezereye kandi si Minayete gusa yavuga ko ari Minayete na Thierry Hitimana bose bagiranye amasezerano na komite ya Sadat iyo komite nshya rero ikavuga ko ishidikanya ko nta makuru bifiteho ndetse iranashidikanya kuri ayo masezerano ibyo byarakaje Minayete n'abamuburanira baravuga bati kigaragara usibye no kudusuzugura kuba batifuza kubona natwe bageze naho basa n'abihakana amasezerano dufitanye na Lyon Sport nuko rero nuko byatangiye ku munsi w'ejo bundi ngira ngo Minayete n'abamuhagarariye ndetse n'abahagarariye Thierry atangariza Lyon Sport ko hamaze gufatwa icyemezo nka wese professionnel ufite ububasha gufatira amakonte ya Lyon Sport. Hari ikintu kiri hose gufatira konte suko yabiriho ubusa byashyize mu bikorwa yaba ntakiriho ikonti irafatirwa byashyizwe mu bikorwa se konte iyifatiriwe niyo ntacyaba kiriho none se n'urugero konte zifunzwe sikwereka avuga itari kwereka turashaka kubafasha kwishyura Minayete yanyuzayo amafaranga oya konti igihano gikomeye kuri insisiyo nka Lyon Sport kwaba ari ukuyifungira amakonti no gufatira imitungo yayo nta income cyangwa se nta kintu bashaka kubona kitanyuze kuri konti imitungo ifite ni iyi bisi ntabwo bararangiza kwishyura ariko Lyon Sport ntabwo yabaho konti itariho ntabwo bishoboka ni nayo mpamvu icyitwa ifaranga ryose rigomba kunyura kuri konti kuko Sport ntiyabaha amafaranga mu ntoki icyabaye rero reka dusoze operasiyo ku munsi w'ejo ibaruwa imaze
bamaze kwandika Rayon Sports yandikiwe iri yabaruye iyi amasaha 28 ikimara kubona ibaruwa yasabye imishyikirano urumva minayeta ati nta mishyikirano nshaka ariko wisiye kubera ko yaburaniraga abantu babiri we yagombaga kugira ate kuvuga ati no mushyire buru hasi reka jyewe ngirana imishyirano n'abantu minayeta toya jyewe abantu twarumvikanye ndetse turumvikana ndanaborohereza mbashyira kunyishyura mu byiciro kuva komite igiyeho yaransuzuguye yanze yuko tunahura yanga no kumva ko tuganira none uyu munsi babonye bahawe amasaha ngo barashaka inama na komite ibyo batumvaga barabyumvise none se ni iki gihendutse ubu se noneho barizera komite barizera ya masezerano minayeta ati sinashaka igice noneho sinshaka 3,000,000 ndashaka miliyoni zanjye 6 n'igice zose zuzuye ukuri bwa ko bagombaga kumuha 3 itariki 30 z'ukwezi kwa mbere birananirana bamusaba abasaba ko bamuha icy'5 nabyo barabyanga ati none bamuhangira ngo 500 nayo nabarayanga ati baransuzuguye ubu noneho n'imwe n'igice sinyemera n'6 sinzemera ndashaka amafaranga yanjye yose atari ibyo wowe wisiye akazi kawe rangiza urubanza umugabo yageze imbere y'abayobozi ba Rayo basaba imbabazi baca bugufi ni amakuru yizewe twagerageje kuvugana n'uyu muyobozi ngo twemerera aduha amakuru aranga aravuga ati ntabwo mu rwego rw'akazi nemerewe kuvugana n'itangazamakuru ariko ibyo ntibitubuza gutanga amakuru noneho twe tubifiteho yuzuye kandi yizewe komite mbere gato babanje no gushaka gusa n'abahura ariko nabwo ari uruhande rwa minayeti rubisabye bagiye guhura perezida ntiyahabonetse habonetse visi perezida na trezoriye nabwo minayeti abibona nk'agasuzuguro abashaka perezida yewe yashaka kwibonana na perezida urumva haza visi perezida wa mbere urumva rero Rayon Sports ejo ibonye bikomeye yasabye imishyikirano ihura n'abanyamategeko twebwe rero gutya na gutya no gutya mutworohereze gutya na gutya turabona ayo ngayo ibishoboka twakora n'ibi rwose mutubabarire kuba tutara mutekereza ko twaba suzuguye tutabahaye agaciro n'iki ariko noneho mutworohereze dore igishoboka ni iki ngiki si igishoboka ni iki igishoboka ni iki kuri Thierry yari yaremeye ko Rayon Sports yajya imwishyura 400,000 buri kwezi twebwe dushobora kubona ubu ngubu amafaranga ya tranche ebyiri 800,000 byo bahita banabitanga bijya no kuri konti ya Thierry kuko we nta kibazo bifite hoteli tranche ebyiri ubwo ni amezi 2 800,000 Rayon Sports yahise ibiverisa vuba vuba kuri konti ya Thierry Hitimana aho ni sawa cyane hasigara ikibazo cya minayeti kuko we ntiyakozwaga imishyikirano nubwo umunyamategeko yari mu biganiro ariko nta nubwo yagiraga ate bakozwa kuko na minayeti mu gihe umunyamategeko ari no mu biganiro na Rayo minayeti batunguwe n'uko yaba ari uwo yari yandikiye Rayo yanayisohoye ayishyira mu itangazamakuru itanga amasaha 28 ngira ngo abantu barayibonye Rayon Sports ko turi mu biganiro kandi bije bite ibyo gusohora ibaruwa urumva batunguwe no kumva ibaruwa iri hanze urumva birabacanga icya Thierry cyakemutse icya minayeti iyo pesa ya Thierry se yavuye pesa ya Thierry sinzi aho yavuye ariko ni komite yicayeyikozemo inzira 800,000 bayashyiraho babwira rero bati noneho igisigaye dufashe umuntu bita urumva ni 800,000 muri 6,000,000 n'igice bishyuye 800,000 kuya Thierry noneho minayeti hasigara ikibazo cya minayeti nk'uko byaramwe imwe n'igice noneho reka tuyitange iyo turayibona minayeti 6 n'igice warashaka noneho tasirimu ariko n'umunyamujyi nanjye niko nagukora nanjye niko nabigenza nabahaye
umwanya muranca amazi kandi garagaze waransuzuguye ubu nange ndabafite nicyo bisobanuye ati wapi ati wapi ongeraho ko afite n'inzara usaba ufite inzara wenda ni wabimenye ibyo bazungu ufite kubyaza wasanga afite n'imisumo wabo bakoreye inde tayi ariko se uwo nawe bakubonye ugenda mu nzira umerewe nabi wanyewe ikintu cyo mbona ashaka kumva afite uko abaye ibyo ntitubize ariko igihe hari tayi amazi igihe ntakazaje ariko karenzi umuntu agatara mbaza mubwire uretse hanta buriya kumenya ngo uyu muntu arashonje niki ibyo bimenywa na nyirayo na nyirumuntu kuko bariye ntiwamenya ari umuntu aba kubura kazi kuvuga ngo maze iminsi ushomereye hari igihe ushobora kuba ufita indi surusu kurama amafaranga umuntu atabizi gusa kuvuga ngo minerite arimo arishyuza ni uburenganzira bwe cyane icyo cyo ndakemera uburenganzira bwe cyane yararutsinze urubanza agomba kwishyura uribuka ko na muvinyo ajya gutanga bya 2007 byari byakomeye havuga gukata amanota kubuzwa kugura abakinnyi n'ibindi nk'ibyo ngibyo nibyo banga kandi yaratanzwe amugana urumva Wareje ihurizo ryasigaye ryari ryande ryari rya Minayete. Minayete icyatanu nta gikozwe. Minayete bitatu nta bikozwe. Minayete arashakaye yuzuye. Birasaba rero umuntu umwegera. N'ikimenye n'ikimenye n'ijambo. Impamvu Minayete yarakaye. Minayete yaravuze ati nikute ndahamagara president ntanyita. Ngo ntiyaramuhaye na gasupara kuva ntiyaramuhaye na gasupara amubwira ati ntuzongere kumpamagara nijoro ati ni telefone ntuzongere kumpamagara nta masezerano mfitanye nawe niba ntahari uyafitanye na Rayon ntagari ngewe undi atari kubwana perezida Rayon Sport ni wowe uyihagarariye ni wowe Sadate ni wowe ujya kuvuga ngo ni perezida representa legal wa Rayon Sport Fideli ni perezida representa legal wa Rayon Sport urayihagarariye mu rwego rw'amategeko kabisa ni ukuvuga ngo ibya Rayon Sport byose bikuri ku mutwe igihe cyose utaregura ngo uvuge ngo sindi perezida wa Rayon hajye hundi uracyafite umutwaro wa Rayon Sport komeza ni ukuvuga iki rero Minayete yaravuze ati bitatu yabyanze imeri zaranditswe imwasubije imeri mwarazananitswe imwasubije telefone zarahamagaye ntimwazitabye agasuzuguro n'iki ndashaka yanjye yuzuye sinshaka kubyumva yani ni ukuvuga ngo inama yarinze irangira uragica nta kintu amafaranga ntitwayabona ayo mafaranga amafaranga twabona ni cyatanu ya Minayete na 800 yatiyeri sibyo ibindi metre reba uko ugira ute metre yakora kuri Minayete ati vuga uvuya njyewe ndashaka ibyanjye sibyo ibiganiro biza gukomeza bivugwa ko bongeye kuganira nimugoroba ku buryo Minayete yaratangiye gusa n'uwemera n'utuza akemera bitatu ariko nabwo bitatu biravahe ntabyo bo bamuhaga icyatanu urumva ni ukuvuga rero kugeza ubu amasaha yatanzwe ntakirahinduka kuri Minayete kuko ntaremera y'amafaranga naramuka yemeye icyatanu ubwo arisubiraho n'ibyo byo guhagarika amakonte aba biretse n'ibiki byose naramuka yanze Rayon Sport abakunzi bayo nimugerageze mushaka amafaranga ya Minayete muyamuhe naho ubundi rusibyeho ruzarara ashobora no kwemera icyatanu uyu munsi ashobora kwemera icyatanu uyu munsi ejo akagaruka tumuma andi cyatanu abo bari uvuga ni bandi bayashaka abafana bari igihugu cyose barenga miliyoni amafana kirebe sanari bashyizeho uburyo se nibashyireho uburyo bashake nibashaka ubundi buryo abafana bayashyireho ntabwo bashaka kuyashyiraho 600 n'ubusa amafana kirebe yakoze approche akigera aba bamuvunye yateye umugongo kare ibyo byo biragoye ayo ni amafaranga adakeneye fan club ko ziterateranya ni amafaranga y'abagabo babiri kare cyangwa batatu n'umwe yayatanze ni umwe yaratanze 2000 by'amadolari urumva ubu ntagera na none sugo prosper yagwanga umuvuri yarabikoze yaguzemo abakinnyi hari yabubwere ariko akongera gatanga akongera akongera tayi nayo byo kuvuga ngo fan club barongera kandi barashwishwe buri barashwishwe buri aha ni ho hari ikibazo nyine bakababwira ko bafite intuzi imvi zuzuye mu ntuzi arizo nyinshi
ariko cyo giye tubona ko ari ikibazo nyine cyo mu miyoborere tarifa kuko niba ufite amaboko imvi ngizana zuzuye ubwanwa ariya nta maboko ngo nokuba n'imvi zuzuye mu bwanwa gusa ubundi mwe bite ngo mumaze iki mwashenyerere n'ubwo umuntu uko ku nuko ubona ubwo urumva waje kumutakira igihagara ngo nokubona abantu babagabo mugenda kumva ikipe mwarayishenye mwarayije mwarayiyogoje okay aha rero aha ni ahandi ngaruka turatangiza campaign gereka babwiza ukuri chaka nimero tuyashye karenzi aha niho ngaruka reka nkubwiza ukuri kuri mutara ubundi baravuga ngo nkubu nabisubiyemo mu rugo rwawe habuze ikintu ntago bazasa ngo barebe madamu cyangwa barebe umwana kabisa barasa bakareba umugabo nyirurugo ni wowe ugomba gukemura ibintu urugero niba bashe bati he wende amafaranga y'umutekano cyangwa amafaranga y'ibishingo cyangwa ibindi nti murabigira ubwo se wavuga ngo reka ntegereze ngo madamaze ntibibaho cyangwa ngo ngo baturanye ngo baranterateranye baranterateranya ngo nini na wowe ubwawe nyirurugo ni wowe ugomba gufata iya mbere nacyo twavugaga ibibazo bito bito ntabwo byegeze biba byacibwaga amazi imbere ya bamuvunyi yego byarazaga bakamenya ahantu bazagira gute bakamenya ahantu bazagaruriza akayatanga nk'ibyo bitandatu yaba ari Muhirwa Fred akabitanga yaba Prosper batangaga amafaranga gutya kumva ko kabaza ni toto abo batadeyo ayatangiye ntuza ntabwo muyibuka ayatangiye ngo muri Mozambique cyaje bajye gukina yo Prosper ngaravuga ati ibyo bihumbi 10 ni toto reka nyabahe ako kanye ngo yabahaye amafaranga bakinye ba miliyoni singa yitaye umuntu ba muvuye bakenera gafani club karenzi muri recruitment nibwo bababwiraga ngo muhishakemo noneho kinyo umwe mu noneho ufite ikibazo gihari ariko ibintu bijyanye n'ubwo ikibazo gihari karenzi umva ikibazo gihari abantu bashinjwe ko basenye ikipe nyamara ibi bibazo byo duhumbi dutandatu ntitwegeze tubibona ntabwo bigeze babijyamo tutu none se reka nkubaze niba haje ikibazo cy'ibihumbi bitandatu reka tureke bitandatu bitatu haje bitatu mbere ya bitatu haje icyatanu kirabananira niba unanirwa gutanga icyatanu ni bande reka tugende tubakubite umubare si miliyoni kare hari perezida nushaka kumushyiraho miliyoni perezida yitwa nde Jean Fidèle murakoze cyane retired captain eh vice perezida Murakoze. Vice Perezida wa mbere yitwa Jean Kayisire. Harundi bita Roger. Kayisire na Roger. Izo si miliyoni eshatu. Kayigendere. Kayisire na Roger. Kayisire abonye. Kayisire abonye pesa. Kuko ahaziye muri ministeri. Karango cya ministeri. Ahaziye kuri ministeri. Agashahara kari yonye. Ariko murabaza. Reka ngiye nkubita umubare n'umwe. Muri bitangaza. Perezida. Tanga miliyoni n'igice. Kandi yaravuze ko ntakintu uretse ngiye kubatangisha amafaranga perezida tanga emiliyo ibyo kuvuga ngo waje muri yo dutanga amafaranga ibyo nishije kubireba miliyoni n'igice yishyire hariya ku meza Kayisire kuko uri mushya urabwo uje muri ministeri tanga 500 raka 5 tasirimu zikiri hariya uba bayangahe si 2500 ebyiri cyatanu nibyo ebyiri ubwo hasigaye igihumbi igihumbi kiraho Roger wa mutipe w'umuntu kiraho Roger uriya mwana uriya mwana wo kumuherwe yitwa Roger kiraho 250 250 Patrick ari kugikarango iyo ugeze ku kibuga cy'indege imodoka ze nizo ziba zifite zitwara abantu reka tumushyireho 500 kiraho miliyoni Patrick amaze imyaka muri iyo nyagatekereza Patrick yagiye muri komite ari muri komite mujyanama ari muri komite apinaga ari muri komite executive ari muri komite reba hari abantu babiri ari muri hari abantu babiri ngiye kukubwira buratse hari abantu babiri ngiye kukubwira hari trezori niwe nashyizeho Trezorier ntabwo uramushyiraho Trezorier ni 500 agomba kuyatanga uwo Patrick Arumbi 500 nabo babarizwa mu komisiyo kare nta kibazo aya mafaranga barahita bayabona perezida bingo mu bandi komisiyo kare si ngombwa perezida yafanye abandi andasigara perezida bimburira abandi fundraising iyo hajyaga kuba fundraising harabanzaga hakaza kibamba ati akavuga ati miliyoni abandi bose bazi inyuma ye bati natwe perezida uri perezida wa reyo igaragaza iki kibazo cya minati kiva mu nzira kabisa
ahubwo ngiye cyo mvuga nti mwakabaye mu muhana bitatu gusa abari hano bari kuvuga bati twebwe president atubanzirize atwereke ko nawe adushyigikira turi kumwe ubundi tukwereke president ntagarajya mu ruwo mwuka ni naho ruzingi president ntagajya arajya mu mwuka wo kumva ko yaje muri Rayon Sports nk'umuntu uje gutanga yewe ubuzima iyo uje guha ubuzima ikipe no kuvuga iki uba witeguye ko wayiguriza ukamenya uko uzishyurwa bwana nayo mpamvu akenshi bavugaga eh barya amafaranga barya amafaranga Rayon Sports ni yande Rayon Sports ntabwo ari cooperative bagabana dividende umwaka urangiye bagabana inyungu duhora tubivuga Rayon Sports ni ibyishimo ni sentiment z'abantu bayikunda ntabwo ari company abantu bateje inyungu runaka no kuvuga iki wewe gacinya gushaka gukora miliyoni ijana z'akazizunguza muri reyo igatsinda hanyuma zikazinjira akazisubiza igihombo kirihe ku bakunzi ba reyo barishimye igihombo kirihe ni ukuvuga ngo uyu munsi perezida Fidele natumva ko agomba kubanza kugira ibyo akora muri reyo kugira ngo agire ibyinjira muri reyo bizamugora na komite ntago bizashoboka ntago bizashoboka na gatoya mu gihe hatabayeho kwigaragaza ubundi Rayon Sports ifite abafana benshi batari na Fidele tutari tuzi no kuri stade bayikunda bafite ubushake bafite ibitekerezo ariko badafite ubushobozi bwo kuyobora Rayon Sports hari criteria zigomba kuba wujuje kugira ngo uyobore Rayon Sports otherwise bagendeye ku rukundo umuntu akunda Rayon Fidele yabo uwo miliyoni mu bakunda Rayon kuko ntitunamuzi muri izo mvura za gormahia hano ntitwamubonaga sibyo ntago ari mu bakunzi ba Rayon bakadasohoka babandi wavuga ngo bari hafi ya Rayon ubuzima bwa buri munsi ubundi normalement nibo bakabaye bayobora Rayon Sports kuko barayikunda bayiba inyuma buri munsi ariko nta bushobozi bafite bwo kuyobora Rayon Sports rwaho rutabura kunda Rayon Sports ariko se wamugira perezida wa Rayon nta bushobozi afite impamvu uza witwa Fidele ukaza witwa perezida wa Rayon ni uko abantu baba bakubonyemo ubushobozi bakakwitegereza bagasanga ufite ubunyangamugayo n'ubushobozi n'urwego n'ibitekerezo byo kuyobora ariko ntushobora kuyiyobora uvuga ngo ntabwo ndi buyishyiremo amafaranga ntabwo uri buyoboreye Rayon abantu bimwicara mu biro bya Rayon bitarimo intebe bakubwira bati dukore fundraising perezida tangira uti ibihumbi ijana nubitanga umufana uri aho wo muri fan club wavuye cyangugu cyangwa he wowe nutanga ibihumbi ijana wazatanga bitanu none se ayo mafaranga azagura intebe tangira muri miliyoni eshanu niba wiyemeje kuyobora Rayon cyangwa niba utabishoboye ubireke hanyuma n'abandi bagiraho bahera cyane shora amafaranga abantu babona ufite ubushake nta yindi mpamvu muvunya kubwira ati sinumvikanaga na Prosperi ariko ku mwaka yamaga miliyoni mirongo itatu ni ukubera iki se ni ukubera ko yabonaga muvunyi nawe atanga amafaranga ni ukubera ko yabonaga ikipe irimo itsinda Prosperi akavuga ati ah nanjye nayashyira hariya none se kubera iki gacinya yagiraga atya agahamagara umuntu we Musanze ati ariko bambwiye ko uri umureyo kandi ufite amafaranga menshi wowe kandi ndabizi uri umureyo ikipe ikeneye miliyoni eshanu zana amafaranga akayatanga yiruka kubera iki yatsinze bitatu muri wikendi ntabwo rero ikipe yasambaguritse idahari igaragazwaga agati na rutsiro kuyobora Rayon biragoye cyane mureke ni bya bindi ngo utakwishe sorry utakwambuye aragukerereza icyo iyi komite ya Rayon Sports ihari irimo ikora ni ugukerereza abafana ba Rayon Sports bafite proje ngo ntabwo kiyifasha iyo tuvugisha ukuri nabyo imyaka icumi iri imbere Rayon Sports yemeza neza umunsi wa mbere narabivuze iyi komite ikizakora ni ugukerereza Rayon ariko nta kizayifasha kugira ngo ufashe ikipe bisaba mbere na mbere ubushake kandi ubushake ntabwo babwiga ntabwo ubushake buza hagati mu nzira ubu bushake urabutangirana cyane kuva ku munsi wa mbere ugaragaza ibikorwa n'urukundo iyo rero utabigaragaje hazamo panike ni ukuvuga hari ibyemezo bizajya bifatwa birimo panike yo kuvuga ngo abareyo kazungu ntiyatubwiraga hano perezida wa Yanga ejo bundi banganyije ko ari polisi zamuherekeje champion igiye kugaruka
ikipe ya Rayon Sports itaya ubundi cyonzi cyo prezida niwe uvuga ati kama mimi ariko ubundi bwo ntabwo bibe natangirira ndamwanga ya afite kare umuntu atanga icyo afite icyo afite ariko ntabwo ari umukino ntabwo wayobora abantu udafite icyo ubushobora none se ubwo ntabwo bamwibeshyeho tuza abayobereye batangane n'imodoka zabo buzika uyu muyobozi ubona amafaranga uyobora Rayon Sport ni urugo rw'umukino ubundi Rayon Sport igeza hibura buku 500 Rayon Sport ni urugo rw'umukino buku 500 1500 icyatanu barababwiye minarite reka cyagihembere yari yabwiye ati muzane buku 500 ibintu birangira rekada bariryamye noneho ubundi se prezida muzima komite yose iterana iti turabona mu prezida bahamagara akamufata akamubwira ati bonjour monsieur ni coach yarya grand coach bimeze gutemeze gutya yarangiza akamubwira ati bitewe na situation turimo nkatwa bareyo dore ni covid dore hari covid dore hari iki rwose twihanganire ariko mwatwe nka Rayon Sport amafaranga dufite wenda reka ngerageze ndebe nco mu banyamuryango ndebe tuba tugushakiyeho wenda nk'igihumbi cyangwa 1500 ibyo bintu minahite ntabwo yabyanga ariko niba mu aguhamagaye n'umufashe umwandikiye na message uvuga ngo attention ngiyewe ntabwo sinizowe yabwiye abanyamakuru sinizowe ntumenyere nge ntagaru yabwiye abanyamakuru ngo uriya prezida akse yaramubwira ati bibe ubwa mbere n'ubwa nyuma ibi bintu ntuzongere kubimbwira ati okay yarakaze cyane ariko yarakaze cyane arase juri y'icumi oye ibintu byararaje amasaha ni mugoroba nabagenzi bo bakorana nta ushaka kumuhamagara buriya nabimenye cyagiye tujya cyagiye bajya gukora handover buriya ngo nta mushaka kumuhamagara ejo yari amasaha tayi sinzi rero niba ari principe niba ari menayeti waguye muri ako gato atamenye ibyako menayeti ameze nabi oya menayeti ameze nk'umutoza wa Musa wa Itenseri umutoza wa Itenseri nawe agiye kubajyana mu nkiko ese yagezeyo Itenseri ntuza iyo yagezeyo ntuza ntabwo nari kwigarukamo reka tujye muri operation Ice Kigali ya kina saa 9 wenda 11 ashobora kubanza mu Taifa kuri Ice Kigali Taifa Ice Kigali ubwo turaza kwivuga Kumena moja nta gihinduka ni handi Emery ntari bubanze Gigi ya yasimbuye Muhajiri twigendere ni hakini iyo ngiyo isa 9 abantu bari Nyamirambo tuze gufatikanya gushyigikira AS Kigali no kwikomera amashyini n'ingoma turebe ko byibura yaza gutsinda ibitego bitatu mu gihe tari bubitsinde mu kanya turahahurira mu gihe tari bubitsinde Taifa impinduka zirakenewe muri AS Kigali twaje muri operasiyo yes reka tunyanyagire rero tugaruke muri iyi operasiyo cyane cyane turagaruka ku mafaranga na wamenye uko wayita nuko anta yatubwiye ikintu cyiza wari urimo utubwira ko mu bigendanye n'iterambere ry'umupira w'amaguru ku munsi w'ejo mwabigarutseho n'iki byose hakanibazwa n'ikintu kuko aya mafaranga ntago ari igihugu kiyatanga ni amafaranga atangwa na FIFA ndetse amakuru anahari aya mafaranga yaraje yaratanzwe nta deni yamaze gutangwa 2020 nta deni rihari aya mafaranga nongera kugarukaho ni amafaranga y'iterambere ry'umupira w'abagore mu bana batarengeje imyaka 13 batarengeje 15 batarengeje na 17 ibyo ni ibyiciro bitatu habanje 13 hakurikiraho 15 hakurikiraho 17 nta 20 ijemo nta 21 nta 23 aya mafaranga yose yatanzwe na FIFA kandi hano bakavuga ngo izi competition ngo barayorganizinze barayiteguye ngibaho biri aya mafaranga bakavuga ko aya mafaranga FIFA itanga agera kuri biliyoni ebyiri ni miliyari ebyiri niyo mafaranga ashaka ko tugarukaho ibindi izo ibyo byiciro uvuze nta na kimwe tuzi nta gihari tubaze n'abantu mu masantire batubwize uko ubu ngubu byonyine bya bindi byo guca pembeni numvishe ejo abantu bavuga ngo ari kiyongo ngo budgeting itandukanya na import twumvikane aya mafaranga yo muri budget FIFA yarayatanze ntiyayatanze yarayatanze none si ikindi niki kariyo ngengarukaho ahubwo ikibazo nanjye aya ministeri ibyo byihorere bibaho se bibahehe se kariyo ntuburetse none se umvuko wakubwira barakubwira ngo yarakozwe mu bahungu ifaranga ryo ryaragiye barakubwira ngo mu bahungu no mu bakobwa mumbwire hano abantu bafite amasantire babimbwire
hari competition yabayeho y'abakobwa batarengeje imyaka 13 ntayo hari 14 gusa basi yabaza makonse n'ibakonze ntitwari mere rekana ama club na national nazo badoma foto badoma foto cyane itangaza makuru yose mu Rwanda nago twabimenya buri muntu n'umushaka abantu mu masantre yabitubwi ariko uravuga ngo urabona ngo ibiki ngo urashanga ku wowe wagira commentaire wagira icyo utanga aya mafaranga ya FIFA yarahageze ntiyahageze yarahageze amafaranga yishakisha nyidautinga na amafaranga yande ya ministeri kuko kano kano karerekana neza budget cyangwa se amafaranga Ferwafa ikoresha ahantu agenda turuka harahari ayavuye muri za ministeri ayavuye ayagiye aza ibiki byose ahantu amafaranga yagiye yavu aya FIFA iyo ariranga ngaya arahari nuko uvuga ngo aya FIFA yo yarahageze ni nayo mpamvu abantu bamwe barimo kwishyuza n'ubu niyo mpamvu abantu barimo kwishyuza n'amafaranga yabo nako barimo kuyabona urumva baravuga ati niba amafaranga hari bimeze bite icyo si cyo shaka kugeraho abantu bo mu masanti uravuga ngo ya COVID se aya COVID yareke y'abagore ayihore afite igihe cyayo na yarahari ngabitswe neza ayo ngabitswe neza ngarahari aya badamu yabadamu babikira amakipe barabikira amakipe za makipe ntazi kwibikira babitswe neza aracunzwe ngo nta na champion yabaye ngo ntibagomba kuyabaha niba se kara yabo wowe urayabika nka koje yandikiwe wowe urayabikira iki ereka ikibazo gihari ni kimwe wowe koko nta champion yabaye ariko still na yabadamu kabisa nubwo champion yabo itaratangira yabahe abagura bakinyo abagure yego abishyura ibirarane babyishyure yabahe abakora ibibuga bakora ibibuga yabahe banagura n'ibindi bisabwa byabo ku giti cyabo kuko bagiye bahuye n'icyo kibazo cya covid ibyo Fantino arabizi ko babikiwe oya nabyo baze wabikira umuntu wabwira umuntu ariyo amafaranga y'abagore harimo ikibazo gikomeye cyane harimo ikibazo kuko ntagushobora kunsobanurira ahandi je narabikurikiranye ahandi barayo pasuye pe barabagabanya amakipe cyane ariko kugera hano ngo urumva tuzashinga ama centre d'excellence y'abagore tuzahugura abatoza tuzagira gutya ibyo bintu n'umuntu byari bisanzwe bihari ayo mafaranga yarakwiye kugabanwa mu makipe kugira ngo umuntu ashinge ikipe ibeho aba yaririye akimara nta muterankunga agira na company yamamaza n'umuntu wirya kimara wowe urifata ukabwira umuntu wirya kimara ngo atunge ikipe kine competition yawe sibyo bahize kumbwira ngo ntabwo twabaho amafaranga nta competition ihari kuko mwayangiza tekereza iyo kintu abantu biba batunze amakipe yawe amafaranga nta competition nitwaye aba mu gihe nta competition ihari mutayangiza mutayakoresha ibyanyu none se reka nkubaze batayakoresha ibyabo wibwira ko gutunga ikipe bo nta yandi mafaranga bagomba gukoresha ibindi cyane bakayazana bakayakoresha mu ikipe none se kuki udashaka ko ikipe bashaka kuyakoresha ibindi ikingenzi si uko hari amategeko mu gihe atazitabira irushanwa mu gihe utewe forufe hari ibiguhano irushanwa niriza ntiwitabire uzahanwa ariko wowe ushobora ute gusobanurira abantu ko amafaranga uyamara n'amezi uyabitse ngo bikiye amakipe ngo uzayabaha ari uko kompetisiyo yaje ibyo bintu ntabwo wabinkumvika umwaka nyine wese FIFA yoroheje ryari oya umwaka ntawe urimo harimo amezi nk'atanu niba ataratanu gutyo ibyo Karenzi avuga nibyo ubundi barabakira babigizemo uruhare kugira ngo bayoherezwe Ferwafa yabigizemo uruhare kugira ngo ujye gusaba iyo nkunga ko ari ibintu byavuye muri FIFA kandi kuri raporo ahubwo ikintu bitagaragaza ko bayabonye ese aba banyamuryango bo bagira ijambo ubundi ikibazo hanta ni kimwe bagira ijambo aba bantu bo mu masantire bo bite byabo aho nanjye niho nibaze nimugoroba hari umuntu twavuganaga aravuga ati mwadukoreye ikintu gikomeye kuko n'ayo mafaranga bavuga reka tuvanze tuvugishe ukuri iyo uvuga ngo organizinze ngo wateguye urumva reka tugaruke gatoya ya reka tugaruke mu kanya gato mu by'ukuri tugende tugaruka kuri ibi byose biri kugenda bivugwa ni rero ni saa sita n'iminota 40 muri studio za Radio 10
akayiganduruzi nkuyo Gurayibana kwinyange yazaritse kumasonga bazimanika zihungura imanga Gwerega zirimi mboneza mihigi ya masimi kumugongi kitkinda tirwa bahiza Ingoro y'amateka y'urugamba rwo guhagarika jenoside ikaba yarubatswe ahangaha kubera ko hacumbikiye abanyapolitike ba RPF inkotanyi ndetse n'abasirikare 600 ubwo biteguraga gushyira mu bikorwa amasezerano ya Arusha Ibi bintu birababaje niba ushobora gukora ibintu nk'ibi ukavuga ng'imyaka 13 ubuse nibwo tugiye kubitegura cyakora ndibuka hari igihe cyageze kwa 2018 ari bibiri cyagiye mabombe cyagiye mabombe igihe hari ryari mu nyibutse igihe jo yavugaga ngo batangije intuza umupira mu bana batarengeje imyaka 15 hafi mu gihugu hose na za nyanza ni iki cyo gihe cyo avuga ko bagomba na 2019 kujya mu cy'Afrika zari 2012 13 gutyo mu byaho kuko nibwo byatangiye batangiza shampiyona y'abana ku myaka 13 ngira ngo bakaje bagenda bazamuka icyo gihe yarabaye nabwo ibi gihe gito irahagarara ariko kuva icyo gihe kandi nuko uvuga ngo ibi byose ubona ibi umwaka ushize byarabaye amafaranga yaraje ubwo no kuvuga ngo buri mwaka aya mafaranga FIFA irayohereza tubyumvikane so kuvuga ngo nuko tubicukumbuye none hatukana byerekana aya mafaranga buri gihe FIFA irayohereza ari nabyo twavuze turavuga tuti byananije iki Ferwafa mbere ko amakipe yajyaga gukina hakabanza gukina abana baba bajiniyoro byageze gute kuko bafataga abana batarengeje imyaka 17 bakabashyira mu bajiniyoro ba ekipe ekipe yaje gukina bakaza tugezeho turavuga tuti byageze bite ngari kurabona ngo nta bije ngo ntaki nyamara aya mafaranga yose FIFA yarayoherezaga ubugiye kubibaza nkibi ukabibaza muri federasiyo baguhindura umusazi bakanakubwira bagatangira kuzana ibintu byo gusisibiranya ngo twayikuzemo imipira ngo twagize gute reka mbanze mbereka amafaranga ya federasiyo uburyo arigita urumva muri tizadi ho barapekuwe barapekuwa ntuza wari uriho baramufunze wa undi ninde Jamari Marinze ari ndani yararigereza nejo bundi nibwo bamurekuye kubera iki bagiye bazira ibintu nkibi wowe urabeshya abantu competition y'imyaka 13 iruka ryari none se uyu mugenzi arambwiye ngo uyu mwana ryiye Khalifa bunganire yitwa Coach Katibo ni umutoza wazamuye ba KD yogeze uruhare rwo kuzamura atoza namwe umuntu wa KD hano kuri tapi rouge aravuze ngo ibyo ni imitwe twikora ku mugongo tukishyura n'umusifuzi nta na kimwe dufashwe yitwa Coach Ali Katibo atabatoza turateranywa ndetse n'abayobozi none se ubwo ntubyumva yitwa Coach Ali Katibo Anse bundi babyishyura hari competition iba ariko se itana none se kare ifaranga ko ikora isoka miliyari ebyiri ifaranga ko riza buri gihe buri mwaka eh buri mwaka oya wenda nje naze mbabwira ariko nukora raporo wenda yabije ukabura amafaranga ndo yashyira ugapfa guhimba oya ahangaha ariko se iyi ahantu hose reka nkoreke iyi bije iyi ni budget yemejwe kamanze ndee ibintu byose mbona bishyize ku murongo urumva yatowe na Assemblée Générale barayemeza nukuvuga ngo iyo bamaze kuyizana Assemblée Générale irayitorera ikavuga iti nta kibazo turayemeje iyo bamaze kuyemeza rero niki bo bahita bagira gute muri FIFA iyo bihorije muri FIFA ngiyira hari urumva n'ibyo byose iyi niyo yagiye muri FIFA copyright nimwe n'iyi ngiyi neza neza urumva niyo yoherejwe nukuvuga iki rero ibintu nk'ibi yo bibaye twebwe ni kutukabitererana ngo turebe icyo duharanira ni umupira w'amaguru ese uyu mupira w'amaguru iterambere mu bana ririmo ntiririmo
ukuri nuko ntaririmo imyaka 10 na president wa federation arabivuga karenzi karenzi tugendere hamwe karenzi tugendere hamwe aya mafaranga ni menshi miliyari ebyiri attention na miliyoni hafi 500 begeze baza ngo begere ikipe ya Bugesera bayibwire bati mufite ikipe y'abana batarengeje imyaka 13 bijangi begeze safaza bavuga bati twebwe tugiye kwegera amakipe mushake abo bana mu batangize gucyo bajye bakina cyangwa se mutangize irushanwa cyangwa se federasiyo itangize nubundi amarushanwa yose za federasiyo byageze ibyo hose tureka 13 15 yarabaye uretse ya kipe bateguye iminsi mike kandi nayo ni ministeri itegura ya par seconde nayo ni ministeri itegura nayo ni 2019 yes nayo ni 2019 nayo yaratangwaye kuna yaraza okay iyo tuyiveho hakaba amafaranga miliyari 1 na miliyoni 800 urumva araryamye hariya kuri konte y'ibibuga aracyaryamye FIFA yabikoze uyu mwaka arwambwe ngo ntaraza ngo ayayoyoyo umva hariho ubwatsi kuri konte kare ifaranga rya FIFA ni aya mafaranga FIFA yose yaraga rya FIFA riza kugira naga meze nka kafu e kare kare nejo banaje nejo banavuza ko ibibuga ngo byarutsiro na hego ngo kubikora kafu na yaraje rimwe ifaranga rya kafu tayari cyamaze kwagera mpaye hari Naya nyi tranche ya kabiri ya FIFA. Muri feruga fora kugira ko ataraza. Ariko abarundi bakakubwira ko amafaranga yabagezeho. Abaganda amafaranga yabagezeho. Barashaka kuvuga amafaranga hageze. Nabo nibo babishaka babimbwire. Kuwa mbere njye nyikuzende ko amafaranga amaze kuyishira. I Burundi yaraje mu Rwanda niyo ataraza. None se twabye nitwe Tanzania baragonye. Baramutse taranaza yabari mikorere mibi ya feruga. Ariko taratinze gutanga raporo kuko FIFA ntabwo yakwanga gutanga umva karenzi umva karenzi ipesa niraza ipesa yahageze zamani za bakoloni urumva ipesa irahari zamani za bakoloni ibi rero ibindi wenda baritwaza ngo urabona ngo hari amafaranga ava muri ministeri ayo tunayihurira kuko izo equipe nationale ni ministeri izitaho turagenda tubireba ikindi cya kabiri nashaka kugira ngo mbabwire nyamuneka ba president wa ma equipe urumva anta bimaze iki niba ushobora kuzana ikipe yawe niba ushobora kuba ufite ikipe yawe mu cyiciro cya mbere wajya hari ukajya gukanja iminwa ukabura kuvugira abantu urumva kandi uvuga ngo uri umuntu ngo ngo ufite wagera muri assembly umuntu ukagira ngo bawushyizeho kore harimo abantu babagabo hariya harimo bahagi Yusuf mudahera ngo bashobora kwivugira harimo abantu nka ba Kenisi bashobora guhindura ibintu hariya harimo abantu benshi ntuza baramukimbije yaragiye iyo wabonye ufite ibitekerezo nyandamutsa oya ntuza uyu wa heroes kanamugire bamurabara yarasimbutse ari yarabirandu ko kanamugire icyambere nta nindo nyi hariya ategereje kanamugire yifitiye business yari izana ikipe kugira ngo ikipe akomeze azamure ubu ari Turukiya yeye kwikora mu business byo mupira naze pembe afite academy za Chembaraga mu academy ariko yikora n'ibindi byo kurwanda deze mdivize ibiki n'ibiki deze mdivize za gumamo hiro ari abantu bavuga se nimba rwugo ngo ni bangana nange reka ndangize kuri iki kintu reka ndangize kuri iki kintu aba president bose baje muri federation baje bavuga ko baje gukora ubudasa bwo kuzamura umupira w'abana icya kabiri iyaba mbwira ngo federasiyo niyo irimo yirwariza buri kintu cyose ni amafaranga FIFA itanga ukavuga uti wenda federasiyo nayo irimo irasaba wenda irasaba abafatanyabikorwa irasaba ministeri kugira ngo iyihe ayo mafaranga ibyo nabyumva kuko iyo usaba ariko amafaranga arimo kuza ngo urugero rutoya rwa rukwereka ko abanyamuryango ba Ferwafa uburyo bawayawa niba navuga ngo bafatwa cyangwa baciriritse cyangwa bicisha amazi mu nteko rusange ya Ferwafa hatowe komite ya audit igomba gukorera audit Ferwafa yes sibyo cyane kabisa twumvikane ko iyo ni audit itari professionnel audit professionnel ikorwa n'ibigo bifite ububasha ariko ibyo nabyo sibyo kuzana ikigo ngo kikore kubisopanya bino nabakora audit kurusha nyiri ubwite nyiri umunyamuryango nyiri kintu kuko barakurikirana akantu kandi abanabimetiriza abanabizi komite yatangiye gukora audit igeze hagati iza kugera ku mafaranga ahabwa president Ferwafa barayiroze uretse umwe yageze hagati barayiroga eh
Gutse. Ngweki? Para iroze nyine barayitata erega kuroga se niki? Kuroga ni nokukukekekesha umuntu. Ngira ngo hari babonye petasirim. Umve cyabaye. Hey. Icyabaye cyanatumye byinshi muri biriya muri za ya audit wasomye hano ya. Iri inasinye. Bidafitwe na document kandi wenda zinahari. Nukuvuga ngo komite yatowe n'abanyamuryango yakoze audit igeze hagati iza kugera ku mafaranga 20 y'amadolari birabwa president wa Ferwafa. Jaburi mwaka. Iyo ni fifi. Ayo mafaranga ni fifi ya president wa Ferwafa. Cyane. Mbere yitwaga indemnity. Nukuvuga n'ubu niko bayita ariko. Oya. Nukuvuga akitwa indemnity yahabwaga president mu ntoki. Cash. Ariko ubu yitwa ya fonctionnement. Urumva? Y'ibikorwa bya president wa Ferwafa. Iyo rero yiswe fonctionnement ntabwo wemerewe kuyaha umuntu mu ntoki. Ni ukuvuga agaragaza ibikorwa Ferwafa ikabyishyura. Eh. Uyu muhengo yishyurira. Oya. Ni ukuvuga Ferwafa irishyura ikanagaragaza pièces z'uburyo yasohoye ayo mafaranga agenewe perezida. Ariko apana kuyamuha mu ntoki. Komite yatangiye kubaza ngo none se ayo mafaranga. None se ayo mafaranga mwahaye perezida. Ngo bitemewe. Pièces ziri. Batarikaye nayo perezida agenerwa na FIFA. Oh no. Agenerwa na Ferko yitwa hari document yitwa gutya nkuko na Ferwafa ubwayo ifite igenera perezida ibihumbi 300 buri kwezi yo gukoresha iyo atakiriye abashyitsi ngo yakonsome kuri hoteli cyangwa agira cyagira cya Ferwafa amafaranga yagumana urimo urabyumva kandi si nawe gusa n'abandi bayobozi ayo mafaranga baho n'aba ministri bagira amafaranga yo kwakira abashyitsi n'izindi zego zigira amafaranga yo gukoresha ari kiyo utayakoresheje ntibaguha cash icyo gihe uyakoresha nkuko donc yigenewe niba ari hoteli wakiriyemo taifa fakture ziraza Ferwafa ikazishyura pièce ikazishyira hariya ntabwo yafata mu ntoki ngo igure 300 ngo urabyemerewe cyangwa yashyire ku mushahara oya icyabaye rero ntabwo icyo gihe batangiye gukurikirana ayo mafaranga ngo Ferwafa baravuze ngo ariko sabo ko barimo barengera binjira cyane ngo nahatagerwa ko numva barimo batangiye kutumenyera ko batangiye kugera nahatagerwa no kubitabareba nahatagerwa sinshaka kongera kubumva barirukankana sinshaka kongera kumva ngo bari muri zo birabakora hariruka birabakora harasimbuka icyabakoze bakomeje gukora raporo zidafite dokumenti birabakora baramubwiye bati ikoro hasi aratuza bati iyo raporo ati si narimbiriye iyo audite yabo yaravuze ati si nge nabashatse kwinjira iyo audite ni nkaho yarangiriye ureba ibaringa kuko ibindi biraho ntibifitiye dokumenti Ferwafa yarazibimye n'abanyamuryango silver play bayobora Ferwafa ariko ntacyo bakoze ntacyo bagiye mu nteko rusange ngo bagire report ibyo bagaragaje babivuga bati twahuye n'izi mbogamizi twarahagaritswe gukora audit byagenze bityo na bityo babwira abanyamuryango icyo gihe ntabwo abanyamuryango bari gutora financial report yego audit wayanze se bo abanyamuryango bakwemeza raporo ya finance uzi icyo babazaniye se babazaniye raporo ya ikigo runaka bahaye ikiraka aba aricyo kiyikora urumva wowe umuntu iyo wamwemereye amafaranga ushobora no kumubwira ati kora ibi no taifa ntabwo urimo nyumva neza iyo raporo ya audit yakozwe na kiriya kigo iyo ipresentwa na Ferwafa komite ubwo na sore abakozi no kuvuga SG na commissaire of finance commissaire na SG nibo bayipresenta ariko abanyamuryango bitoreye abantu iyo yarazi iyo komite mugende mudukurikiranire iyo yarazi mu nteko rusange ushobora ute kwemeza audit yikorana na banyirayo abanyamuryango bawe wamwitoyemo kuvuga muti uyu muryango wacu mugende mudukurikiranire uburyo amafaranga akoreshwa hanyuma ukayitesha agaciro bo bagatora bakamanika amaboko bagatora indi ubuzima bugakomeza none si urumva abanyamuryango ariko icyo aho bahumva aho bameneye umuceri icyo nongera no kwemera bameneye umuceri ni hamwe iriya report nubwo bayanze babira gukoraho bagasimbuka we ngo yaranavuze ati rwose nge sinarina nayirimo ubwo harimo abantu babagabo batajya kugezwamo aba bantu z'aba abatara bari bahari ba wariteri hari uriya mudamu wo muri Kigali hari icyo aravuga ati ariko ibi bintu nibyo ahantu nakubitiwe n'inkuba naho nibarije abafotografe bafotoye iriya sekafa buri umwe bamuhaye 500,000 barangije bandika ko ari 31,000,000
bari ya barababaza audit bari barababaza bati se isoko ni irihe shwida nta soko ryigeze ritanga ariko ibyo ibi ni ukwerekana ibi umva bite amafaranga ya FIFA yaraje kera sibyo ta FIFA Burundi bahaye n'abakinnyi ati n'ama equipe yarayabonye yabana none se data FIFA avuga kabisa pesa pesa inaja kandi urebe ubu ngo barahirimbikije ariko tubanze twumvikane niba nayita federasiyo wenda y'igitugu niba nayita federasiyo ukora ibyishaka sinzi impamvu n'imbaraga hano bazikura ni gute ushobora kubwira umuntu amafaranga yaraje saa yawe ukura mufuka FIFA yatanze amafaranga yo gufasha abadamu urayimanye ngo ndababikiye ibyo ni biki kandi abatoza mutondo murongo mujye muri FIFA ngariko mutangira mutangira mwandike mu gisubizo abantu bakemera bagaseka anta abantu bari muri asamble baricaye abantu ba president twubaha bamwe bagabo ushobora kuvamo kuyobora na federation baricaye bamyambire mutananyama baricaye bageze ku kibazo cy'abari n'abategarugori barabwiye umuntu arahagurutse imbere yabo ngo amafaranga ngacunzwe neza arabitswe kuri konti za 200 moto ananyamanza ariko banze umva icyo abantu nta kintu bafite n'agasuzuguro no kubaca amazi yakarambagwiza ukuri bantu banyamupira bano banyamupira reka mbagwiza ukuri ntago muzatera imbere muzaguma muri ibyo ikipe yawe ya kane ibi yagijana ikomeza igiye mu cyakabiri wayawaye igihe cyose mudashaka iterambere ry'umupira w'amaguru njye narabibabwiye nk'ubu urugero nk'uyu mutaramo muri Kabagari ikintu mu federasiyo yaza wowe kwanza uratinya iki icyambere ufite ikipe yawe byiyobira mu mwaka cyangwa imyaka ibiri nubura abakinnyi batatu cyangwa bane uzamura ku buryo bashobora kugutunga bagatunga na ekipe yawe akarere ka Ruhango ntacyo kamufasha ntacyo kamufasha niyo njya kima turakongura mpambwira indi kipe Birungi ikipe ya Birungi ikipe ya Birungi iritunze Birungi niwe uyitunga sibisa nakubwira iviziyo iratanga abakinnyi bangahe byibura bane aba bahagi bikora ku mufuka ikipe yarayitunze n'aba kenisi abandi bashobora guhagendera nibo hirozi urumva yasabye ijambo muri gicumbi haje mu perezida uriya ndamwemera ariko urumva John wavugirwa mu nda nababira bakora bashobora guca kamwira tigira gutya kuko ibyabira bakora nawe niwe wabimenye ariko wariteri ni umuntu ushobora gushyiraho gahunda akavuga n'ubundi yarayishyize wariteri natinya tugende muri aba perezida bose ugende abandi basigaye aba perezida abandi basigaye njye reka mbabwire iyo mugiye muri asambure ni ukuva kera wagira ngo babashyize icyo bita amatungura umuntu uzonga tizina uraryumva ariko nyine nibirabakoraho Uyu ni umwe mu bantu cyangwa cyo cyagira ngo umwe batoza ati numvuga izina ryanjye ariko iminsi yose ni kugobira Ferwa fatagwe irushanwa rya 2019 amasantere buri santere bayica 2020 yo kwiyandikisha turayatanga ariko irushanwa twara nari hebye amafaranga yacu yaragiye none se tekereza aho kugira ngo wowe wigaragaze uraciye amafaranga umutoza nawe batanze barayabuze barayabuze yaragiye oya hari abayobozi bamwe mu makipe badashaka kujya muri hari nundi navuze hari nundi navuze bamuhaye rekomandasiyo bamwereka buri kintu cyose banamubwira ko ni kipe y'abari n'abategarugori yanakinnye mu cyiciro cya yanakinnye icyiciro cya kabiri ya mafaranga aje ya FIFA uwo ntibana yamuhaye baramubwiye ati wore wakuzana hakandagire ati wowe se uraza kwishyuza iki kandi shampiyona ya 2020 utaregeze muyikina none haravuga ati se niba ntarakinnye iya 2019 yageze hagati Liban wowe bamuhaye rekomandasiyo ko yakinnye 17 na 18 ariko inuze kwinjiramo we yayandi ya 2019 banze kuyamuha baramubwiye ati wowe ujya pembeni uraza kwishyuza iki hano urumva yani atareka dusoze katusoze tujye muri weekend tujye Nyamirambo kureba Ice Kigali ubwo Karenzi ubu tuzatanga n'umurongo Axel tuzatanga n'umurongo ibi bintu tuzagenda tubihugura tubanze tunerekana uko ibintu biba bihagaze reka ngushimire cyane anta urakoze cyane Axel n'abagenzi ba tujye kureba Ice Kigali urakoze cyane Axel akarenzi nizere kuza kuba ukeneye ziza kubari baduteza amatwi bose amwe na Spain yo mugabo wadufashije kuri kamera Divine nawe yarahaye Ice Kigali tuyifurize intsinzi ibyo mu kanya gato turakomeje byaba ari byiza cyane igiforomo ANA0 General Nursing ububyaza